Regency abo nabadutegure nuko dutangira dutatangirira he barakwereka ni mu mujyi hari ikibazo cyari cyabaye sasi burayi umuntu kugira ngo yiyahure bari ibintu bikomeye polisi ratabara bakareba ko bamukiza ariko hano urapfa gatoya wiyahuye bakagukubita izindi nkoni murabo bawongeramo hewe data wagiye kwiyahura. If you want him down, this is no use. Afande niba mushaka ko murasa namupimye rwose we uretse kurasa umuntu arenda kwiyica kandi nawe mwongere mwica hari imodoka yahageze. Mister, then I'll just have to get somebody who cares. Niba hari ufite washobora kuba yazana rwose umufite cyo yakora agiye ntabwo nabyemera. Iburayi kujya mu muntu ahomba akazi kiba ari ikintu gikomeye cyane no kumva umuntu bamwirukanye ku kazi kiba ari ikintu gikomeye umuntu ariheba. Living life kuba ubuzima ni ibintu bikomeye. Regis ari hano. Homicide muje gukora icyo ndetse ntabwo bikureba. Yaba data bane nariyica birarangiye we yewe nuko numva riri muze ritwika gusa niyo mpamvu naryirasa. Fucking up traffic. Jeffrey Arthur Droz. Bamwitande Jeffrey Arthur Droz. Commerce Commission, whatever the hell that yakoraga mu ruganda. You said the what? Rw'imiti ngwiki? Commerce Commission? He didn't say that. Actually did. Niko bimeze ndati cyane. Mfashe imbunda yanjye mwereke. Uyahitaje mu karage. Regis. Yagarutse yitwa Regis. Ugiye mu biki? This is gonna get weird. Ibi bigiye kuryoha none ubwo Regis ajyanye utubuno. Regis yagiye kumedora abadamu bose bari umuntu wenda kwiyahura. Nibeshye ngunyegere ndakwica nanjye ndiyica ni handi genda ndeba nta mbunda mfite nje kuvugana nawe. Abandi barareba abandi ba police kuriya musore ashinzwe kuba abapfu n'umupolisi ushinzwe kurikirana iperereza ry'abapfa. State Commerce Commission, right? Umva. Oh, they let me go. They threw me out. You too? Nkora mu ruganda uyu munsi bahanyirukanye rw'imiti. Nawe nanjye baranyirukanye mwana ninjira igipolisi nabishaka yuko bari abaswa babaye iki. Sibwo atangiye kukiganiriza. Reka nyamwereke do. Agree. Je namenye ibyawe do. Division. Nije babanje kugira baranyirukanye ubushize imiti ajya mu gipo narabishaka gasa. Anymore, they're on the second floor. But do you know anybody I could Bakora muri etage ya kabiri nibo bababwira bakansubiza akagenda ubabwire. No. Oya. I'm telling you, it's driving me crazy, man. No. Buretse mwana urambye musaza. Ntabwo nasaza ingumi kigwa hasi. Yewe iriya foto muyifate we turayishyira kuri televiziyo nyagihugu. Televiziyo nyagihugu. They were going to shoot you, Jeffrey. Ngaho ngera wirasa wa muswa. Same? Mukijyane muri gereza mubanze mukijyane mu bigo by'abasazi. Bagitereza nshingi z'abasazi paraliza abantu. Ubundi wakigorye ni barangira gukubita inyuma y'amafera beto ushatse kwica umuntu wakigoryo. Kwica byonyine bagushinja ko washatse kwica umuntu. Kigoryo uko bakakijyanye bagiye kugifunga Regis n'umuhanga. Wesley Snipes amazina nyakuri. Warner Bros Pictures presentation. Uriya musore bashatse kutwereka akazi ke no gutabara abantu bapfuye cyangwa se bagiye kwicwa akabatabara bakifite ubuzima. Warner Bros no wataguriye Anody Coupleson Production and Anody Coupleson Production. White Little Film, a White Little Film. Nuko film itaje Wesley Snipes n'uriya mugabo w'umukara twangire nyine gusa tutari tuvuye ku mugabo w'umukara mu ndebe ntabwo. Uzi ko abagabo umwijima rero. Nijoro ndikoma nijoro we nijoro. Ndabareba sha ndabareba. Nigishura kibari imbere ndabareba. Yakari nijoro ndabareba. Murder at 1600 ubwicanyi ku 1600. Diane Lane akarimo cyane barakwereka dutangira ahantu hakomeye cyane hari wakoropaga muri ubwo buryo turi burayi bakoropa we tekinike muzigire muri filime. Kuzajora kujyana hariya mu Rwanda usanga abantu kubera kurondereza sima hasi barabatekara abasaso jyana aho amavise ngura koropurire. Ronnie Cox anyubaka ikomeye cyane ntabwo ari umukoropyi umwe abatunganya mu nzu ni benshi cyane kandi abagabo bakudura ibiri mu nzu we kinuza cyaka we ikibindi cyaka bakuri bya bindi bya nyakare genda ugasanga umuntu arakoresha ikibindi cy'umukara nka kadugara arakoropa we. Ho ni inyubako ikomeye si umwe si babiri ni benshi inyubako nini cyane ni inyubako ikomeye. Inyubako iburayi bita muri Amerika bita White House. Inyubako iraramo perezida wa Amerika niyo dusangiriyeho. Bapagasi bo kwa perezida ngaba ni benshi we. Uzi kubona ikiraka hariya. Dushima Imana utinye guhembwa ashoboka. Koropa ugataha uraramo nkande misita. Kobwa arimo gukoropa muri wese ijoro ryakeye twebwe tubonye mukanya nijoro muri wese hari abari bantu babiri bwose bari bo gukoropa yavana y'amaraso. Iyi izo tomate nyinshi se niki. Akarambo muzo kwa perezida.
mana nyagasani dore abashinzwe umutekano wo kuba perezida bahitasi induru bayumvishe kesi kiriya sirivupure kesi kiriya dudu yateye kwanya kubaho nibibaho dore abakomando bambara gutya amakositime gusa secret service ndi ku muryango over ninjiye muri over ndabuje umutekano bavuba Steve Bastein yabaye director photography yayoboye amashusho abashinzwe umutekano hanze nabo dore ngabo mwumvisha umuntu avuga karamo mu nyubako duduyita umushake shaka araka ukoropa Corey Lucchese. I work here. nitwa Corey Lucchese nkora hano babona ikarita ye uyu ntabwo ari haduye Sector 5, secure. Secretary 5 nta kibazo over batera handi arundi wateye mu yindi sector ushinzwe umutekano kwa president Get up, slowly. haguruka we witonze kandi kombenirize naryo menya Sorry, gitswe sir. afande munyihanganire Sector 2 secure. Secretary 2 nayo ni secure general yari yaraye mu ntebe mu nyubako yo kwa president general yaraje gusura president aramunebe uyageze hano asoka mu mbwete ngira mukanze Sector 3 secure. Secretary 3 secure nayo ifite umutekano ntari dore inyubako yo kwa president White Little director yarayobora filime White Little kuri CNN ya televiziyo y'abanyamerika In captivity and under extreme duress. You see this? Sources say the U.S. 7th Fleet remains on full Amerika biravugwa neza rwose dukurikije amakuru atugeraho ngo Amerika mu minsi itari ya kure baraza gutera Korea y'Amajyaruguru abasore 8 yafashe abanyamerika batangiye guteza ikibazo gikomeye cyane kuko n'isi yose yahagurutse ubwo Ubushinwa bufashije rwose bushyigikiye ko Korea y'Amajyaruguru babanza kujya mu biganiro nibwemera intambara Ubushinwa abanyamerika niba hari igihugu bavuga ati mu mbaraga gifite imbaraga China irimo bari hakuno kombe dore wa mupolisi Capitol Hill support for military intervention. The president called for patience and stated that the negotiations Perezida n'aka kanya nta kindi arimo gusaba abaturage ni umutuzo no gutuza kuko ntabwo ari ukuvuga ngo Amerika igiye guhita ijya mu ntambara perezida wa Amerika nta kindi yasabaga ni umutuzo ndetse no kubanza kumvikana ibiganiro hagati y'igihugu cya Amerika na Korea y'Amajyaruguru abo ko bari mu kabari barimo kuganira reka telefone kahageze Get me again. ikanagasha dushibiriza amakusha yego Regis telefone ni yawe mukarage it's your call Regis bamwita maze babwire ko ntari kigenzi cye ntabwo gishaka kujya ku kazi nijoro allo Yeah. I got yego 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 and a tie. yego na karuvati ndayambaye 1600 what? ngo 600 iki inyubako yo kwa perezida mara ari 1600 ubwicanyi mu nyubako ikomeye cyane y'igihugu inyubako itagipfa kuvagera uninde wishe umuntu we ikibabaje rero uriya mukobwa wapfuye mwibuke neza twebwe nijoro filime irimo gutangira hari ibyo nabonye inyubako ikomeye cyane Yeah, Harlan Regis, homicide yarivuga Regis ako kanya yise yinjira yageze no mu nyubako ikomeye cyane rwose abantu bahageze kare abanyamakuru babayeje ku muryango mwaturetse tukinjira cyangwa bifitanye isano n'abakomeye ninde wamwishe kumbe uruko winjiye kamera ziba ziri hariya mu nyubako buri cyumba cyose Regis ne bamwe mbunda n'umupolisi turabarinda yewe araka Mozero ara Ezekiel Regis arinjira dore inyubako hararinzwe bagabo bambaye za costume ubona saba ngaba sibariya inyubako ikomeye White House Straight ahead. yewe baje bamuherekeza Regis dore abasore kurangana niba abasore bagenda bagakora rwose ntibagiremo akantu ko guhora bimwe uvuga ngo Oscar ngo mfite imyaka 5 ariko ndacyakura Oscar yaheze hasi nagaje uyu musore bahise bamuzana neza ubwo umupfari yapfiriye muri wese yo kwa ahantu hakomeye cyane 5 to 8 centimeters across. Rigidity and rigor of the dressing. I will not will. Bravo. Jimmy, get in here and take a look at this, man. Regis injira hano basurebe neza gaturebe Pop, she's a baby. mwana afite imyaka 24 she's a baby n'umukobwa muto she's 25 What's she found? About 11. Name? bamubonye ryari nka saa 5 Guess is she's dead maybe 3 hours. hashize nk'amasaha 3 ni mu rukerera abagiye kugera hano ari mu rukerera ntabwo buraca neza nuko indani mu nyubako hameze nk'aho ari ku manywa barafotora Well, it's not as clean as a knife reach. You see that jagged edge? bamwicishije imbunda birasa n'aho ari icyuma So I figure it must be something smaller. ni akantu gato ariko nanone gatyaye umukobwa bakamutera mu ijosi nibuke neza twebwe twatangiye filime twabonye nijoro gihe hari ukuntu uzi ko nabonye umuntu we ayo simubone ku maso muzehe ruhara
urinde. Anyone know what she was doing here so late? Hari uwabaza icyo umukobwa yakoraga hano nijoro? Akora hano. Who invited you here anyway? We ninde waguhaye gahunda yo kuza hano? Sir, he's not cleared. He's a DC homicide. Nyakuba uyu nguni umupolisi nabwo abapolisi bapfa kutwinjira hano. What I see over there is a homicide. Nabonye ngewe umuntu yapfiriye muri iyi nyubako ndavuga abapolisi bagomba kwinjira muri iri perereza. Nubwo atarinda perezida ubwo aribwo bwose. With all due respect, I'm the president's national security advisor. Njewe ndi umujyanama none wa perezida mu by'umutekano. Wewe nguru umurinda umutekano rwose ninde ufite ijambo hano. It's a matter of national security. Iki noneho ni ikibazo cy'umutekano w'igihugu niyo mpamvu nahamagaye umupolisi. Basubiranye inyuma. Ho, shira umutekano wa perezida amusubiza inyuma n'umusaza mukuru. Uyu ngo ashira umutekano ashinzwe kujya inama agira perezida. Doesn't shut down just because it's Friday. Oh yes, I understand. None se yakoraga iki umunsi kandi ari weekend yari yinjiyemo ntabwo abakozi bose bahita bataha kubera kare kwa gatanu. 31. Abari mu nzu ni bangahe 31 umusore atangira iperereza rye. 31 reka nibyo mbyandike. Thank you, sir. Murakoze nyakubaho. Komeza iperereza sha. Would like you to avoid using two words if you give any statement. Nimujya mu banyamakuru mugo gukoresha amagambo abiri. Woman and murder. Ijambo umugore n'ubwicanyi mubyirinde. Mwebwe nimugera mu banyamakuru mubabwire muti mu kanya gatoya rwose mu nyubako perezida araza kubona namwe muvugana. Yewe muze. I'm going to need everything you have on her. What she was working on. You'll get what's material. Ndaza gukenera umuntu hano muri iyi nyubako ushobora kuba yamfasha. Uburyo mukoramo, uburyo akazi kagendamo ndetse ndaza no gukenera kureba. Kamera uburyo zafataga. We. Iyi ni inyubako yanjye. Ibyo byibagize. Unishe umutekano kwa perezida uyu nguyu. Ntabwo apfa gutanga amabanga. Nuwa mwinshi ntabwo yapfa kumuvuga kabone nubwo yaba ariwe. Ni inyubako yanjye irinde. Job. Nima nakora akazi kanje muze. Niwe mukuru wabashije umutekano hano muri inyubako bose. CNN, right? No, you get it from our Secret Service liaison for the task force. Yangane ngende muri task force rwose nshinzwe kuba nagenera n'ibijyanye n'umutekano ariko nanone ntabwo ari umutekano gusa nshinzwe no kuba rwose nakumvishwe n'ibintu bya bahita bono gufatanamo nawe. Excuse me? So I guess he figures that I'll be easier on you than I would some rookie with acne, right? Ndacyari kurabizi neza ko nari bukorohereye mu kubaza ibibazo nagiye kure. Ni umupolisi ushinzwe iperereza ry'abantu bisha abantu, abapfuye, imirambo yipfushije, ajya no kwa muganga kubaza ngo uyu murambo wapfuye ute. Furthermore, you resent the implication. Homicide. Nizere ko utari bushaka kugira ngo ibintu biyobye. You speak English in this town anymore. Abantu basa n'abatacyumva icyongereza muri uyu mujyi narimo. Kumbe baravuga icyongereza bombi. Acaho. Kwa perezida dore kuntu yikwega yewe ca hakuno. Cyangwa nkuzanira bakarate kanona. Ndibakira indwara. Happening in the White House. Ndo munyamakuru wa kinyamakuru karabaye. Uko mubibona rwose kabaye ndetse. Abanyamakuru bari hano ni benshi bari baheze nyuma y'ipangu. Barafotora ariko nta murambo babona ukura cyarimo indani. Musora atangira iperereza rye. Someone from the office of protocol. Maybe she sat some ambassador in the wrong seat. Oh, they kill you? Barakwereka wa musore ko yakagezeyo yarinjiye wageramo indani mu nyubako. Nta kindi cyabaye ntabwo byagarukiye aho ngaho bahita bakomeza iperereza ryabo. Umuntu wese yumva ko ashobora kuba yari inyuma y'ibi bikorwa bageze no mu rugo rw'umukobwa iwabo mukobwa. Anyway, you guys want me? I'll be downstairs one-on-one. Basore nimwumva munyifuje kuba mwambona ndaza kuba ndi hasi muraza kumbwira. Iyi ni inyubako umukobwa yararagamo avuye ku kazi. Kumbe wa mukobwa ushinzwe umutekano kwa perezida nawe yakurikiranye umukobwa. Biza kunabona sore mu iperereza rye. Bunyibunyi arinjira utuntu buhoro buhoro. Umukobwa nawe arareba amenya bavande bamutumye ngo ugende umukurikiye. The body's found at 11 o'clock and the feds arrive here 15 minutes later. Umurambo wabonetse saa 5 z'ijoro 11 o'clock z'ijoro. Hanyuma nanone mu gihe kitari cyakure mu rugo iwe hari umuntu kandi muri frigo nta biryo birimo. Uyu mukobwa ntiyari yiteguye gutaha se ngo aze kurya cyangwa. Is this the only one? It's the only one I see, but you know, I just got here. Ibi ngibi nibyo mbonye nanjye nibwo nkihagera nta mafoto y'umukobwa na make yahari. Ibyo umukobwa biri. Biragaragara ko n'ibintu by'umukobwa byari byapakiwe. Not all I have right now. Sora komeza iperereza ryari kumwe na mugenzi we. Unyibunya arimo kwinjira mu mafoto. Yabonye ifoto yo kuri beach, ku mazi, ku nyanja. Umukobwa asa n'ari muri ayo mafoto gusa ntabwo yabyitayeho cyane. Shakaho yahera. Shakaho yakomereza. Shakaho yafatira uwishe umukobwa. Birabayobera hari agapapuro babitse. Kagaragaza ko ari itike y'ubwato cyangwa se y'indege umuntu umukobwa hari aho yendaga kwerekera. Ako barakabitse ne babyerekana umukobwa uri ahita agashyira mu ikota caho. Uyu nabashinzwe iperereza. A complete list of everybody in house last night between 9 and 11. And don't tell me that it's classified. Nshobora kumenya ni bande bari mu nyubako yo kwa perezida bitari byagera saa 5 na saa 3 hagati aho ngaho utambwira ko kandi ari n'amabanga. Bahita muhereza list y'abantu bari mu nyubako yo kwa perezida.
There's only 30 names here. Ni amazina y'abashinzwe umutekano niko bimeze nibo bari mu nyubako Told me that there were 31. kandi bambwiye ko hari 31 wowe ukama amazina y'abashinzwe umutekano gusa n'abakoropye bari bagezemo ahubwo ngire ngo So whose name is missing? ntashobora kuba byanze bikunze hari amazina abura umusore bamubwiye ko hari abantu 31 umukobwa atanze amazina atageze kuri 31 In-house. ihangane kandi ndagiye ubwo n'udamu ko nyene uraza kumbwira giye nkuzanira itsi y'abari mu nyubako uyahita agwa mu kantu Better check it out. ibisuzume n'aka gapapuro we aya mazina yose ndayashaka nayo we Daka umusore ntabwo iperereza yarigiyeho kandi ikintu ikirego gikomeye bifitanye isano n'ubuyobozi kuko ni ikintu gikomeye cyane ko umuntu yapfiriye mu nyubako ikomeye nk'iriya inyubako irindwa kurusha izindi ku isi. So why the Secret Service? I mean, why not? Why not? Kindergarten teacher? Nah, you don't look like one of those at all. Kuki wagiye mu kuba warinda umutekano ukajya muri Secret Service bamwe bashinzwe umutekano kandi mu buryo bw'ibanga batajya biyambara uko bashatse ndetse bagira ngo umwarimu umukobwa nafite ibibazo nakazi mba ndiho kandi ndakishimira His agent was a woman. ubwo wakubaza impamvu wabaye umupolisi wavuga iyihe koga ni umusirikare soja galo nani ngo nishingano zanjye I brought home the gold. niko bimeze nanjye bwari nashaka kujya kuzana iwanjye za zahabu nzikuye mu kazi nagiyemo bagenda baganira umukobwa ntabwo bavuga byinshi avuga bikeya agaceceka byinshi cyane ni amabanga sirivupure jotampuri sore nguwo iperereza ryatatangiye kunyibunyi barakwereka mu gitondo yazindutse mu gitondo ajya kwiperereza bimugiriraho usanga none se ko nkatishije iwabo enje guhindura imyambaro dore bwakeye sindanaryama mpindura imyambaro nongere ngujyana ugomba kujya umukobwa ashinzwe umutekano n'umusirikare nawe nararyama. The whole building thinks that I can fix it because I'm a cop. Harlan, what's going on? Miss Wallace. Look, in less than a month, we're going to be living out on garbage cans. Ukwezi kutaha uziko tuzahindura neza nawe wamenaga umwanda uko kwezi uribuka ko wanyishe igice. I should say you are making some progress. Wambwira buri munsi ngo urimo uratera imbere. You know that's what you should be doing is taking care of your business, making ibyo progress. kwita kuri business zawe ntabwo mindebe umbwira ngo urimo uratera imbere gutera imbere ukaba utanyishura neza ntabwo mbyemera. Uwo ni mama Mabuko nyiri igipangu uyahita yinjira mu nyubako yiwe ko yakinje mu nyubako komena umusore wakundaga akazi ke si ukugakunda gusa ahubwo yaragiye afotora n'umujyi wose arangije urambika ku meza dore ku meza inyubako ziri mu mujyi. Washington City, July 21st, 1861. Aha ni muri Washington n'umujyi wa Washington yaragiye ufotorera hejuru arangije ifotora aza yirambika ku meza ye ni inyubako ziteye. Come here, I'm gonna show you something. kugira ngo azakurikirane neza abanyabyaha n'ibyaha bakora n'aho azabirukankanira amenye. Stonewall Jackson got his nickname. That's Sudley Springs there. Umugabo ukomeye cyane wa mbere wabaye muri iki gihugu dorani yafatiye izina rye rya mbere da. Carriages and picnics to watch the battle. Ubwo nawe ushatse nakwereka rwose nawe mukorera akazi hose ubu ndahazi do mbarebera hano ku meza. Foto narafotoye ndaza ndayirambika n'ibyatsi ashyiramo n'udutiti dutoya. Cheaper than a shrink. Nuko bimeze iteka umuntu abashaka kugira ngo akore neza akazi ke. Yep. The whole thing. My father was a history buff, so I guess it kind of rubbed off on me. Data yakundaga amateka niyo mpamvu nanjye nifuje kuba nakwinjira mu bintu bisanisha n'amateka. 3-4 years. Hanyuma nkashaka kumenya byinshi nzagera n'uwanjye mbwira nkamubwira byinshi. Umusore mwiperereza. Gusa umukobwa bazanye n'umusirikare umukobwa nta magambo menshi avuga bamushinzwe uyu musore. Icyo umusore ashaka kumenya icyo ari cyo cyose abaze uyu mukobwa. All back together again? Oh no, hell no. I can't move. I'll be right back. Ndaje none aha ngaha reka mbanze mpindura imyambaro yagombaga guhindura. Going to change. Umukobwa arabanza arareba. Banyamakuru baramwanjamye bamenye ko ari uri kukererwa yewe tubwire umwicanyi wari wamuvumbura ninde ni umuntu ukomeye cyangwa ni uworoheje aratiriritse cyangwa yewe ni umunyamategeko wishe umuntu ahari sindabimenye. Yije mu gipolisi akorera abanyamakuru baramwanjamye niwe bashaka amakuru muri akanya kugira ngo icyo ababwira bagushakaga abayobozi yaramaze guhindura imyambaro nawe musirikare kazi baracyari kumwe umusirikare musore na raporo nimwe atangakira ibyo wansabye. Niyo kari akantu babonye gasa n'ari agatike k'ubwato cyangwa se indege umukobwa yagomba kugenderamo bagakuruye neza. Kumbe hari n'amafoto umukobwa yari ari kumwe n'abandi bantu benshi. Town caller niko umukobwa yitwaga. Iki? Bari bavumbuye umwicanyi. Town caller niwe mukobwa. Tugomba kugenda twatinze iwawe ngomba kujya ku kazi nanjye. 24 hours. Banning travel, $1,500. I got it by a nose there. Phone records, a credit card, a bank account, all impounded.
Now, classified. She had a shuttle flight to New York, a reservation at the Pierre. umukobwa biragaragara ko yendaga kuguruka ku munsi wakurikiyeho wari wowe uyu turimo yerekera muri New York ava hano Washington. Ntabwo byagenze gutyo gusa igaragaza credit card ze ubukarita bugaragaza ko akusohora amafaranga nuko yabikura nuko yagurishamo ibintu burabitse telefoni yamuhamagaye irabitse ntabwo twapfa kumenya ninde yamuhamagaye uyahita afata ifoto ayishyira hejuru byose birabitse kandi ababibitse nibo batazwe gusa ntabwo yagarukiyeho agatangaza dore uko kameze mwumve bamuteye icyuma bakimutera mu irugu bamuteye ingumi kandi yaturutse ibumoso bakoresheje gapote kondomu waziyuzuye umukobwa atari yapfa mwumve ibyabaye mutera ingumi y'ukuboko kw'ibumoso kandi ngo yari ifite uburemere aviramo indani bamutera icyuma bamufashe ku ngufu oya uravuga bumvikanye ntabwo bamufashe ku ngufu muganga yaramenyesheje umusore byose avanayo agatabo arabyandika ko baje umutekano kwa perezida ntabwo bemera abapolisi habe na gatoya jyana n'uwo muginga afanda itohereza umukobwa uriya mukobwa ni umusirikare muri aka kanya turareba rwose perezida Jack Neal perezida yitwa Jack Neal ku binyamakuru baratwereka ikibazo cyabaye agashya kabaye rero nakahe arimo arakina agapira uko akina agapira ntabwo ari agapira gusa ikibazo cyabaye we ntacyitayeho uyaseye mupfu wa mbere abonye abanyamakuru bari hano president uyu musore yakomeje kureba perezida umuntu ufite icyaha yakoze ntabwo abanezerewe ariko uyu mugabo afite amahoro aranezerewe tangira kwibaza ninde wishe umuntu mu rugo rwo kwa perezida bamuteye ingumi ngo y'ibumoso kandi ifite uburemere bw'imbaraga budasanzwe ni ukuvuga uwamukubise iyo ngumi ni umuntu uremereye musore bimwe bavuga ngo ni umusore musore ntabwo byagarukiye aho ngaho maze iperereza ryararikomeza akomeje iperereza rye nta kindi yakoze bajya muri za tape cassette zigaragaza ababa bari mu nyubako yo kwa perezida aho bajya ni ukuvuga ngo inzu yose ibyuma hafi ya byose biba birimo za kamera naho barira Between 10:30 and 11. hari iyo cassette ni urabona ko ariyo mu masaha ine bikaba saa 5 Oswald was seen in the book depository cafeteria drinking a Coke a minute after Kennedy was shot. Ibi biragaragaza ukuntu umukobwa yishwe niko undi muntu umwe wigeze kwicwa muri iyo nyubako ya kera nawe yapfuye amaze kuraswa iminota mike cyane wari urimo kunywa kakoka twaje kuvumbura ari wamugambaniye kurura neza ni cassette cya kigabo cyavuze ngo cya Mackenzie cyavuze ngo gikoreramo hari indani Mackenzie yari kumwe n'uwo mukobwa mu masaha aganisha umukobwa amasaha yapfiriyeho gusa umukobwa twebwe twibuka neza mwibuke filime itangira ngewe na hose ntabwo nabihagararaho nabibonye igihe nabo rwose uriya mukobwa uzi ko gipesu icyo gipesu cy'ishati cyavuye ku ishati ya Rukenzi bigaragara ko Rukenzi ashobora kuba ari we wishe umukobwa Rukenzi kandi nari mu kigo umukobwa nukuvuga yapfanye n'igipesu cy'ishati unda cyane What would it take for me to see all the surveillance tapes from that night? ese nabona gute ukuri kose biramutse bibaye ngombwa musore hari amabwiriza tugenderaho ntabwo ari buri wese ngo tumuha amakuru sorry s'il vous plaît je t'en prie baranamusohora yewe data we aba ni abakomanda muginga sana koga ari hano yewe That button was labeled as being found in the dining room. How did it get up in the lavatory? I just must have labeled it wrong. uriya musore bavuga ngo yamwishe bari kumwe muri dining room ntabwo bigaragara ko muri laboratoire bamwishe Rukenzi maze iperereza rimaze kumufata ko yari kumwe n'umukobwa basangiye muri iyo nyubako imwe bakoragamo mwibuka uyu n'umukoropyi umusore niwe wa mbere bakuruye iyo bagukeka bakwita prime suspect ushinjwa wa mbere No. bamwishe oya ntakarye You did come on to her though, right? You did come on to her, yeah? waramwegereye yego Did you come on to Carla Town? Carla Town mwaramwegereye yego I came on to her. naraje ndamwegera turimo gusangira Okay, huh? Oh, yeah. ko bimeze soraraseka gusameze You haven't taken nabi any further than that? iryo joro hari ahandi mwajyanye kure oya I mean, listen to me. umva Carla Carla was strictly hands off. What do you mean? yarambwiye mukure amaboko uravuga iki ngo hands off nta muntu wamukoraga ntabwo But that was the word. The Secret Service was looking out for her. abashinzwe umutekano kwa perezida babaga bari kumwe nawe amasaha yose Like if she worked late, say,
11 o'clock, 12 o'clock, or mu gitondo nimugoroba Secret Service guys. abasore bashinzwe umutekano wa perezida babaga bari kumwe nawe bamuherekeza Pull home. mpaka niwabo mu rugo. Kiradutanze kiriya kigenga kizagaruke gukora hano kijyane n'abapolisi. Umusaza yari mu umutekano w'umukuru w'igihugu. Kiradutanze. Uyu nguyu gutaha kwe yatangiye kwibaza, uriya mukobwa yakwicwa ate n'uriya mugabo Makenzi niba atari Rukenzi akamwica, kandi umukobwa ngo baramurindaga amasaha yose, ariko se uriya mukobwa cyagiye filime itangira nande yaratashye ari cyamaze kuvumbura ikigabo bashinjaga ko aricyo cyamwishe, nicyo cya suspect, ariko umugabo yavuze ukuri, yaravuze ati nari kumwe nawe, turi mu ntambara, Amerika iri mu ntambara. Umva ku makuru. He wants to negotiate. Give me a break. Neil negotiating to defend us at a table? Why, he can't even defend his own house. Uwo perezida ngo ni Nili agiye kutudefanda, agiye kuganira n'abantu bahanganye n'igihugu cyacu n'urugo rwe ataruhagararira. Umva batavuga rumwe na perezida yewe ngo nta nubwo urugo rwe yarurinda kuko umuntu apfiriwe mu rugo, hanyuma ngo agiye guhagararira Amerika, agiye kuganira na Korea y'Amajyaruguru. Amerika yari mu ntambara na Korea y'Amajyaruguru. Uyu kugira gutya ageze mu rugo uyu musore kubera iperereza arimo rikomeye cyane, kize gutya abona ku meza amwe yagiye ashyira utuntu tw'udu mwavuye mute ku ntebe ya ku meza ra kumbe ku meza yiwe mu rugo. Uyu wa mujyi yagiye afotora maze ashyira mu rugo mu mujyi nako ku meza iwe mu nzu. Cunze neza asanga hari umusumari wamanutse wavuye ko mu musumari wavuye hejuru muri utu twinjiriza umuyaga muri parafu. Yamenye ko mu nyubako ye yatewe, yari yatewe uwo mu rugo. Abamuteye baje ryari baturutse, niwe wifunguriye urugi. Birakureba ya pariki barayikwegereje. Korea ninde uhari? Ninde uri mu nzu ye? Mujinga sana. Mu nzu ye kibazo yesana yumva. Okay, you wanna live? Open the door 2 inches and slide your weapon. Fungura urugi buhoro kandi usubira inyuma cyangwa ngurasa. Don't make me have to stain my linen. Ndatambuka ndasa. Sera wari mu nzu yari yaje mu idirishya. Wari mu nzu yari yibereye mu idirishya. Uyu muntu koko yamwishiriye mu nzu kare. Kigabo cy'igisore kiramuniga. Nawe n'umusore kugitura hasi ko kitamara umunota kimuka akageri. Ndapfuye gifite umugeri cyawe arakirukangana bagwana ku buriri muginga kimuye ngokoro. Kigabo kirakomeye. Umugabo n'urwahera cyo kurufata rufite amaguru shaho. Mana nyagasani. Umupolisi yirukangana umugabo atazi. Gusa umugabo yaciye kuri tize we. Uyu mugabo menya yarageze kuri za tize. Kigabo daruko kimanuka. Umupolisi arongera agifata kiramwiyaka gifite amangufu. Simbuka umugabo ngo hakurya. Atatanya ariruka. Oya nanjye amafunzo nayagezeho to. Ntago umugenga yapfa kuncika. Geze hakuna arafunze. Polisi agiye marabizi neza ko hano hafunze katurore. Mura kigabo cyaramu. Kirongera kiratangira bushashya. Gisubira mu nzu Mana nyagasani. Uyu mubandi wirukanga kandi asubira mu nzu y'umuntu. Kasaga suzuguro ke Burundi. Raka. Umuntu ariko kumwirukangana kandi agasohoka yarangiza agasubira iwawe. Uzi ko utinya iwawe we. Urafite umutima. Iringumi rimwe rirakubita umugabo hasi kandi urabona ko ari umusore rwose. Niba abasore bakoze badahora. Batirondereza. Nacyumvishe kirimo inyama. Skey. Igabo cyaramucitse. Kigenda atanakibonye isura. Nta kindi nawe yakoze yamagaye abapolisi. Hari ikindi kibazo umuntu ufite. Kumbe dore umusumari ahantu bawufunguye. Umugabo niba yaraciye ejo, niba yaraciye mu idirishya akinjira. Uyakoze yo neza gukorayo batangiye kumutega ibifata amajwi. Kumbe perereza ariho akibeshya akavuga n'amajwi barayafata. Ni bande? Urebe ye ntacyo ndi buvuge mu ndebere. Aha, ntacyo navuga. Aha. For Christ's sake, big surprise. It's the government. Look. Umva.
They brought you in on this for the same reason they brought the doctors in Dallas to work on Kennedy. 2 hours. nagukiza kuri iki kirego nkuko abandi bose nabashyize ku kirego kugira bakurikirane ikirego sinashatse kugira ngo uteze ibibazo none ntabwo ushobora kumenya umwicanyi nyakubaye biruta no kwandika ngakomezanya n'ikirego byanze bikunze nzakugaragariza umwicanyi ngiye natangiye kubyiyumvamo sawa ngaho komezanya n'ikirego ariko nutangire kugenda uvuga ko abibonye ko batangiye gutega ibyuma bose ibyo si ibyo nyibutse kumva uko bavuga naho bavugira we na boss we amajwi yakuno hari abarimo kuyakira bibereye kuri za binocular bimwe bita za binoculars zimwe zireba kure igicomeri hari urimo kubumviriza wabumvirizaga umusore arongera araza aribaza kuri uyu mukobwa uyu muntu bamwiciye iki ngira kola vugana nanjye arabwira umurambo ngo vugana nanjye arawureba mu ifoto uyu mukobwa ko nta kazi yari afite gakomeye ko atari umunyapolitike yikoreraga akazi gasanzwe abandi bose ariko yapfuye umusore yatangiye kubyibazaho acunze neza mwibuke neza icya kigabo cyaramubwiye cy'amakenzi ngo umukobwa baramucungaga amasaha yose acunze neza umukobwa kuri beach cyane yari ari abona umugabo hirya mu ifoto ninde abanye neza umukobwa kuri beach n'umugabo hirya y'umukobwa tangira kwibaza uriya mugabo tu aragenda maze bakora icyo bita scanning bakuruye neza ya foto kumbe hino naho hari undi mugabo wari wahagaze ndashaka uwo mugabo ureba uyu mupolisi arimo kwerekera umukobwa baramucungaga kandi ari umukozi nk'abandi kubwo yari afite akaye gashya muri iriya nyubako kurura cyane sha bamuha hard copy isanzwe yo ku rupapuro yewe tubwire ko ari umupolisi bageze ku kirego wanyibwiriye rata niko umwicanyi muraziranye se abanyamakuru urabazi bashobora no kukubaza ngo nyoko ninde tekeza umuntu w'umugabo undi mugabo kuza akakubaza ngo nyoko ninde usibye muri banki wonyine babitubaza ngo nyoko yitwa nde so yitwa nde je nibo rwose bantinyuka nta nundi wabitinyuka Yes, could I have a fruit juice, please? Sere ngo yuhakuno yasabye ko kunywa kumbe gusaba ko kunywa yaje hano hari madamu wa perezida aza madamu wa perezida ntabwo ari wenyine n'umuhungu wa perezida yari ahari Hey, aren't you the speaker of the house? ntabwo ari wowe muyobozi nigiye mvugira inyubako kumbe iyi hoteli ni yanyu speak to anybody at the Interstate Commerce Commission. wa mukobwa bari kumwe mu kazi bari mu kirego kimwe umukobwa ari hakurya ageze gutya baracyamukarage ntacyahaje umukobwa yibereye ku kazi dore uko yambaye turabadu musaza nawe arahari wa musaza w'urupara muginga sana musaza hariya n'umuyobozi abayobozi ntabwo bajya bavuga bahuka gubu kubisanga n'abahanzi gumani iriya ndirimbo narayihanze mani nari mu masantere mani ndi horo mani niyo bavuga bahubuka nk'abakadugara n'abandi nka ariko abayobozi niko byagenze bite none abayobozi kandi shinga yahita sari igipapuro kazi kanje nawe kararangira kuri cyane Who's that? uyu mugabo ninde He's Secret Service, you should know. Who is n'umwe amashe umutekano wa perezida uramuzi ntabwo nakubwiye classified too? Yes, it is. ntiwabivuga I'll just have to find out for myself. reka noneho nsakuze kanangire mwishakire aramubona mugabo arimo guhita itari yari kumwe na Colton nguriya hari dore nguriya The one who just stepped to the podium. That's him. niwe rwose uri muri iyi foto What's his name? yitwa nde I can't tell you that. sinakubwira ibyo Well, either you help me or I'll have to find out the loud way. urambwira neza cyangwa se njye hariya nsakuze ninde umupolisi hari wonyeka bamume buretse noneho kujya wereka mbikubwira polisi se bw'abari abereye abantu bamba yabaye waskumate wabiki Kyle Neal. bamwita O'Neal The president's son? arinda Kyle Neal umwana wa perezida undatse cyane ashinzwe kurinda umuhungu wa perezida dore umuhungu wa perezida ngo twe rwacu turakomeye ari kumwe n'agakobwa umuhungu wa perezida rwose ni agasore kari kumwe n'agakobwa United States. Mrs. Kitty Neal. madamu wa perezida Kitty Neal umwana yitwa Kyle Neal umudamu ni Kitty Neal umugabo ni Jack Neal nawe perezida w'igihugu yatangiye kwibaza umugabo ushinzwe kurinda umwana wa perezida uwo mugabo ari mu ifoto wa mukobwa atari yapfa niwe yahereye iperereza rye If the bodyguard was there, that means that Kyle was on that boat as well. Domestic violence. niba bodyguard yari ahari uriya musore umukobwa wapfuye yari ahari ni ukuvuga ngo Kyle Neal He nawe yari was ahari having an affair with Carla Town. Kyle Neal umuhungu wa perezida noneho yakundanaga n'uriya mukobwa Cola Town bakuru uwo mujinga uze hakuno over bakuru uwo mujinga uze hakuno over
afande aramamagaye ndagiye. How long do you think it'll be before the media finds out that the president's son was banging her an hour before? Urumva ibintu biramutse bikomeye amakuru akaza gukurikiranwa bagasanga umwana wa perezida yarakoranaga n'uriya mukobwa rwose umukobwa bakagenda bagahura mu buryo bugize hanyuma umukobwa agapfa. You ought to have no further contact with Detective Regis. Is that understood? Sinshaka kugira ngo ujye wongere kuvugana n'uriya musore. Then I want a report, detailed and immediate. Ndashaka raporo y'ibyo mwavuganye kandi yibuse. Beginning with what you two just discussed right now. None ahangaha agenda ukomeza akazi kawe kuko none ahangaha uriya ntacyo mwongera kuvugana akazi kawe na kararangiye. Madamu wa perezida arimo aratanga ijambo, yarangije gutanga ijambo arataha. Uko yagatashe kumbe wa musore yamaze kuvumbura ko uyu mwana wa perezida uyu muhungu dore ukuntu bamuherekeje. Umwe mu bagendaga bamuherekeje yabonywe mu ifoto ari kumwe na wa mukobwa wapfuye. Umukobwa aravuze ngo ashinzwe umutekano w'umwana wa perezida. Sasa uyu nawe yatangiye guteka ko umwana wa perezida ari inyuma ya biriya byose byabaye ni umusore muto. Kandi wa mukobwa wapfuye nawe yari umukobwa muto imyaka 25. She was a baby, yari umukobwa muto. Mwana wa perezida rwoze ngo w'inyamirambo ari kwa Jimmy w'inyamirambo. Daka uyu yatangiye kumurya sata burenge wa musore. Mu kabyiniro abarinzi ubwo nabo barahari kandi ntugire ngo arabyina kuri yari wenyine gitangira kwataka. Mwibuke kibagipinze kuva kare kirimo kwataka umusore dutahe niba utabyinnye wasibye dutahe. Umusore baramucyura. Kayero we aragakobwa katangiye kwe subira inyuma. Barateretana gakera ntabwo akigutereta uzi uko bigenda kandi n'ubuzima toka. Ba bodyguard bari hano ngo we used to date, you know how it works. Umukobwa aravuze ngo twarateretanaga ndatuzi uko ubuzima bubaho nuko bikora nta kigutereta. Subira inyuma babaye kumbe cya mukarage kibonye inzira buri uko umuguri ya musara ahura n'ikibazo kiraba kibonye inzira yo kumwegera. You think you should get some revenge? Ari wakwihorera revenge, maybe you should revenge. Nguki? You should get revenge. Ari ugomba kwihorera. And how do I go about getting that? None se nakwihorera New York, become a big model. Wa nawe ujya muri New York ubu umukobwa ukomeye abantu bakumenye nibakumenya uriya musore azongera gushaka. Need a drink. Nazagera yonese nyene cyo kunywa kwanza ngo icyo kunywa tubone kuganira. Okay, ndakigura. What would you like? Urashaka kunywa iki se? Ladies buying. Bourbon? Icyo ari cyo cyose rwose wumva cyanezeza igikobwa se ngo cyifatanye na mukarage. Ndaje naguze icyo ndiho sha kandi ubwo nawe ndagutwara ndagiza kugutwara nk'imodoka inda nongere iperereza rikomeze. Laid in every room in the White House. Sounds like a plan to me. She even told me this. She said once Carl even bragged about sharing a mistress with his father. Carl Town? Well, she wasn't sure who. Well, it gets better. Carl Town akanagashaka kuko uriya mwana w'umuntu ukomeye cyane naje kuvumbura ko yari inyuma ya byose mu kuba yarahuraga n'uriya mukobwa mu buryo bw'ibanga. Jack Neal. Really? Jack Neal wasanga atabizi ari we se w'umwana. Vance President owned her apartment. Ariko umwana yicaye umuntu yicaye mu rugo rwiwe. This is very good. Aho niwe ikibazo gisigara kuba umwicanya atari yagaragara twaketse undi. Not there. Bas yavuganye na mugenzi wawe bagomba guhurira umusore nta kiryama dore iperereza ariko. Kumbe ko ari mu iperereza ibyo akomeza kugenda pererezaho. Ngo we yaramaze guhamagara kuri ka telefoni uko aperereza mwibwe bari batangiye kumutega kari byuma mu rugo. Sinza bishuriye mukobwa ko ari abantu boroshye cyangwa arimo gucacaraho abona akamodoka hakurya nijoro. Iriya modoka buriya yangenzeho kuva kare tangiye nawe kwikanga aramutse amenya bishuriye mukobwa amenya ari abantu bakomeye nawe bamugendaho yirukanganye ikimodoka ngo arakirukanganye ibyo bamupererejeho nanjye ndababona tu abiruka imodoka iriye Vance bari bamugezeho kuva kare cyane kirukanga kigenda gitangira kurungura kurimo imirimo wamuginga ninde urimo muginga niwe ndagucitse gahambirwe. Bakitse urugoryi. Uriya muntu yitwaye ni umusirikare tu. Cyarataki. Nacyo batagiye uko kiri mu iperereza, nacyo bakagipererezaho. Tekereza ariko fotoramo urajya mu iperereza ni kwa kundi uvuga ngo yebana ngiye guhiga imbogo ndayica. Wayiga kwayiga guhiga. Rakabasi yahise ajya kwa wa mukobwa. Nina wa wundi bari bakoranye nabo wa Secret Service naje dushinzwe umutekano umusirikare kaza wa mudamu. Mukomaze You want to see my badge? Shaka kubona ikarita yanjye asumenye uwondi we. You come here. Niki kikuzanye hano? Amwereka amafoto.
Kyle Neal ari kumwe n'uyu mudamu nanone ari ushinzwe umutekano we. Ngawe ninjira uyu mudamu ni umusirikare niwe mubone ko ari nyama yarwo akukuriye igikorwa nibwo wabyemera. People magazine and just happened to come across page 16. I find a picture of Kyle coming back from Brazil. Ndabona ifoto ya Kyle agaruka ava muri Brazil. Kyle yaje mbere yuko uriya mukobwa mu rugo kwa president. I must have looked at 18 months of pictures of this guy. And you know what I found? I found that you were in over half of them. You were on his detail and you didn't tell me. Waruza ibintu byose niwambwira. Kyle yari mu rugo umunsi umukobwa apfa kandi Kyle ntabwo yari kuba mu rugo se adahari. Abarira ntabwo nyikorana nawe. Detail. Ndashaka kumbwira ukuri. You're grilling me about work? Just answer the question. Ushaka kumbaza iby'akazi kanjye subiza ikibazo. Answer the question. Subiza. Waltz in here expecting me to violate every oath I've ever taken. Urinjira mu rugo rwanjye warangiza ukambwira ngo ngusubize. Duty to protect. Mfite inshingano ngomba kurinda. An innocent man to prison for the rest of his life. Hari umugabo ugiye kurengana uri muri gereza uzafunga imyaka ye mu buzima bwe bwose. Nawe uranga kumutabara. I think you should leave. So kugenda. How is it that Spikins finds a button in the bathroom that no other detective found, huh? What, did he plant it there? I asked you to leave. Nigute basanga igipesu cy'umugabo mu nyubako kandi atarigeze agera uraceka cyarijyanye ni bande bagishizeyo. So kumvire hano. Everybody's lying around here. Abantu bose barabesha none abo mukorana. Ahita yiyicarira mu nyubako y'umudamu ngaho nerura. Nerura. Mukobwa nawe nta mugabo yigirira nawe aricara. Okay, so again. Mbana none. Why did they remove you from Kyle's detail? Kola kuki bamukwambuye ari wowe wari ushinzwe kurindira musore Neal. Okay, ndabikubwira. One night. Ijoro rimwe. I heard sounds. Numvisha amajwi. Violence, fighting. Barwana abantu. In his apartment. Bari mu nyubako y'umwana wa president. So I went in. Ninjiyemo. And I found him. Namusanze. Beating up his girlfriend. Arimo gukubita uwo mukobwa. He was ugly. Byari bibi cyane. And we covered it up. Twarabibitse ni twabisohora. Nk'abantu kuko bashinzwe amabanga. That was even uglier. Nuko byagenze. Hanyuma bahita banyambura kurinda uwo musore. And that's when I asked to be reassigned. Nibwo nanjye nasabye kugira ngo no kongera kurinda uwo musore bamindurira akazi bamakurinda isi. Nihangane kandi. So umusore na nyina w'umusore. Look, Nina. Umva Nina. I know what I would do if I was you. But I do know one thing. I could not let an innocent man fry for something he did not do. Nanjye ndi wowe nari gusaba kumindurira akazi ariko sinatumuriye mugabo urengana uri muri gereza bamuhanira icyaha atigeze akora. Umwicanya arahari. Ngiye kumwishakira niba utamfasha. Kandi n'ibimenyetso wowe ushatse wanabibona. Nina nawe yaguye mu kantu umutima wa kimuntu uragaruka. Igisore kiramubwiye. There is an innocent man. He's going to pay for the crime he did not do. Umugabo urengana agiye kwishurira ibyaha atigeze akora. Turashaka kumenya dore imyigaragambyo kwa perezida ubusivile bwari bwuzuye aho ngaho n'ibyapa. Uko mubibona twese buri umwe afite ikinyamakuru akisarukiye. Ndababwira nazindutse mu cyaka nta makuru turabona ariko kugeza uyu munota ngiye ndababwira rwose muri aka kanya dutegereje umukuru w'igihugu aho agera turamuhata ibibazo. Bose dufite inyundo z'ibibazo turajya duhundaho asubizemo. Abanyamakuru kumva bigaragambye. Munapirate kwa nyakubahwa uko abantu bigaragambye. Bari hanze polisi iracunze icungiye hanze nta kibazo rwose gishobora kuvuka. Kumbe wa mukobwa yasubiye ku kazi. Nina. Could you open it please? Sure. Barakwereka wa mukobwa. Ageze gwe. Thank you, Agent Chance. Problem. I'm through. Kobwa yinjiye mu nyubako y'iwabo ko yakinjiyemo inyubako kumbira ibindi perereza ryose n'ibizibiti bafatanya abantu mu nyubako yo kwa president. Kobwa yinjiranamo n'ibimenyetso bye bavuga ko ari ibyo agiye kubikamo kuko ashinzwe umutekano waho nawe bamwemereye kwinjira ariko buri winjiyemo wese baramusaka ko nta kindi asohoye. Umukobwa uko yakinjiye kumba arimo arishakira n'ibimenyetso bya wa mukobwa apfuye Kola Town. Igisore cyamwumvishe kiramubwira kitumva umusore urengana agiye gufungwa azira ibyaha atigeze akora. Kuki utamutabara umukobwa na mutima waramuriye umukobwa yararenganye umukobwa na mutima waramuriye mugenzi uko umutima wakamuriye ntiyicaye
ahita ajya mu bimenyetso by'aba mukobwa Cola Town wapfuye. Ko yakagiye mu bimenyetso bya Cola Town wapfuye, mwibuke neza buri kintu cy'umuntu byose byari bibitsemo, anahita akuramo agatabo kamwe bita agenda bwa diary itakibamo. Kumbe dore ushinzwe kurinda ibimenyetso bizibiti yewe. Rangije ntabwo yagarukiye ahubwo ntacyo numvishira saa unduje mu perereza byinagiye cyavanywe nandi. Bije neza ko umukobwa ari hakuno yakuyemo agatabo, arangije kuramo agatabo n'ikindi cyandiko tutazi na ka kasete gatoya. Yiyemeje gufasha umuntu urengana, arimo kubibika akundi hakuno. No secret service aje umutekano. Hari ikibazo ra? No, I finally found everything. Oya, nabimanikaga ne. Nta kindi kibayo ya. Umukobwa n'umusirikare urimo kubaza ngo nta kibazo n'umusirikare. Bose bashinzwe kurinda inyubako imwe. Umukobwa n'umusirikare utagetiye ntabwo rwose wayikingira. Kaira ashaka kubona boss. Nduje umutekano nawe aramuhamagara ngo boss barashaka kumubona. Bafite ibiro mu nyubako yo kwa president. Wowe sohoka. Wowe ngwino wicare. Zizikiri niwe mukuru w'abashinzwe umutekano wano bose. Secret service. Is there anything I should know about? Is there anything I should know about? Hari icyo namenya? Oya, hari icyo se ubwo boss wambwira wowe? You were in the Olympics. You know what it means to be a team player? Uzi icyo bisobanuye kuba mu ikipe? Team sport. Boss ndabizi ikipe irafatanya. Okay. Well, this is. Twe turi iki? Kome nawe ni ikipe ariko umukobwa atangiye iperereza agaca inyuma bagenzi be. Kandi hari ibintu basa naho bahishe badashaka umuntu wari wese acukumbura. Every single day. Kobwa. Boss. You have to trust the people you work with. You have to trust people you work with. Ugomba kwizera abantu mukorana. Tell me. Ndabizera mbwira rero. This is closed. Ikirego cyarafunzwe. So I've heard. Alan Regis hasn't. Niko numvishe. None se urajya kure mu biki? You would tell us if he tried to contact you, wouldn't you? Of course. Sophie yagize umuntu ugerageza kuvugana nawe biri mu by'akazi wambwira undati cyane. Boss ahita azenguruka umukobwa. Mugenga sana. Elicited your support. Umukobwa kumba afite ibyandiko yari amaze kwiba bya wa mukobwa apfuye. I'd hate to think how that would look. What people might think. Uzi icyo abantu batekereza babonye tudafatanije? As a team. N'ikipe. Why is the door shut? Kuki wafunze urugi? Mbaza, urambaza? Why are your hands on me? Boss, kuki unshyira amaboko? Because if anyone walked in here, hagize uwinjira. I'd hate to think how that might look. Urabona byasabite boss. Boss wanjye afashe ku rutugu n'amaboko yombi nicaye. Team. Nk'ikipe, dukore nk'ikipe boss. Kumenya ko gifite ibyo kibye. Idea. Cyahise gisohoka ariko bagufata hari ibyandiko wibye Mr. Amabanga. Shaka kuyasohora mu basivili yani. Yasohotse umukobwa afite ubwoba. Dore inyubako y'ibukuru kuntu ibimeze. Dore ko riragera hakurya. Kandi umukobwa asohotse boss yahise amagara undi mu bashira umutekano ayobora nawe yinjira kwa boss. Agent Chance examined Cola Town's effects. Uriya mukobwa nina avuye none anga mu mabanga ya Cola Town twarabitse. Do it quietly. Mumubone mumushake mumubone kandi mubikore mwitonze. Do it quietly hatagira umenya ko umukobwa muhiga ko umukobwa aracyari mu nyubako. Bagenze batangira kumuhiga. Bose bafite imbunda. Ko umukobwa batangiye kumuhiga dore abandi bose baje umutekano muri inyubako ikomeye cyane. Presidential House, White House niko bayita. Need a chance, find her and lock her down. Mushake nina mumubone knock her down mumushyire hasi. Find her, knock her down. Niko itajya tukora isoza tarivuga. Umukobwa rimara maruka yirukanka. Duce hakuno. Kandi baravuze ngo tubikore twitonze atagira civilian umenye kijya mbere. Raka durabagabo. Baramubona hasi. Tangiraho. Bamutangiraho. Kobwa gusohoka ko biracyari ikibazo kandi. Sinzi katurore. Hey Nina. Hey. Nina, bite. Kwagize ubwoba ra. Kobwa afite ibimenyetso arimo kwirukanga none mugabo. Jesa nagiramo ikikango. Bebye hakurya abona cyamukaraje kimushaka ngo ikiriya ndapfuye kijya mbere nguriye nabandi hejuru. We got a visual. I got a vision ndamubonye nanjye ndamubona over. Mumukurikire over ntabacika over ntabaruca maremare over ndavuga amaguru. Ho! Find her knock her down. Mushake mushyire hasi.
umukobwa arirukana ibimenyetso sinzi uwa mwibuke neza umuntu arimo gufasha iperereza no umupolisi dore abantu ahaganye nabo ni ikipe as a team n'ikipe barashaka umukobwa katurore Twabwa kuzafungura icyo cyano kiranga Tango umukobwa yinjira mu cyoge aho abagabo bajya kwifashira ye wayobye we oya ndi umugabo nuko nambaye ikigori kumbe n'umudamu yinjira aho abagabo bayerera maze bagabo bazamukurikiye find ya knock down bamubone bamushyira hasi kandi nta muntu n'umwe ubimenye nta kigabo kiramubona mane bwa escalier bwo ku mataje bwa bundi bamanukira yo batera itangi Utimbere we nibuka umukobwa nawe n'umusirikare aratangira bushyashya bose baje umutekano yarirukanse ageze muri kaburimbo aba bagabo barashaka kubikora ari mwibanga maze nawe yihagararaho hagira wongera none hano bahampa imirasi turage bagasakuza babonye yageze mu baturage we tuzamushaka iwe bagom kumubona kandi bakabikora bitonze tuvuye tugaruka hakuno sasa president kubera ikibazo cyabaye we mu rugo umuntu yapfiriye ndagira kuri kirurebe murder at the White House niyo magambo yanditse mu binyamakuru ubwicanyi ngo mu nyubako ikomeye cyane irizwa ku sijindi ku isi yakoba hari ikibazo gikomeye uwo ni general umwe babagambo Your point. ingingo yawe ni ihe umva president your point inama yari yateranye ariko inama y'abayobozi bakomeye cyane mu gihugu The point is that ingingo ni to distract anybody from making a sober judgment. I can't defend my own house, so how am I going to defend America? nukuvuga ngo niba narinda urugo rw'iwanjye murashaka kumbaza ukuntu narinda Amerika we're a superpower we should act like one turi igihugu gifite imbaraga dukore nk'igihugu cy'ikenye imbaraga we are superpower we should act like one So is China. ubushinwa sabwo si igihugu gifite imbaraga Defense pact with North Korea. we can handle China China irimo irafatanya na Korea y'Amajyaruguru nukuvuga turamutse duteye Korea y'Amajyaruguru China nayo iraza kudutera abasirikare barashaka kujya gukomanga igikombe kumbe president arabaturisha ababwira ati mureke dutuzi tubanze tujye mu biganiro oya nona n'ubushinwa twabushyiramo they're arming who the hell knows basore bacu bari mu ntambara Mr. President nyakubahwa president general let's bring the boys back reka tugarura abasore bacu bafunzwe bagafungwa na Korea y'Amajyaruguru president baramubwira ngoyo we can go in with special forces twohereza special forces b'abakomando badasanzwe bagende bakomanga igikopo abasore babagarure ku neza Korea yari yanze gutanga abasore b'Abanyamerika perezida sasa ubafite ibibazo bibiri muhangayikishije hari intambara igihugu cye kigomba kujyanamo na Korea hari no kudefanda urupfu rwabereye mu rugo iwe mu rugo Alvin? Alan urabivuga iki uyu ni umujyanama wa perezida ku by'umutekano General Tully has a point. muri mugabo afite ingingo uko ubwira ngo tugende muri Korea dukomanga igikopo rwose afite ingingo abakomandiza yose baba bashaka kujya kwikomangira igikopo 3% of America. I think we should strike the North Koreans. tugende noneho turwana na Korea y'Amajyaruguru vice president nabishyigikira general ashyigikira n'umujyanama wa perezida ku by'umutekano the president's point just amplifies mine nyakubahwa perezida vice president ibyo avuze rwose nanjye nibyo nemezaga perezida sigaye wenyine barashaka kujya kurwana na Korea y'Amajyaruguru we ntago arafata umwanzuro umva amagambo agiye kuvuga Mr. President. nyakubahwa perezida tanga ijambo rya nyuma tugende dukomange nyakubahwa ni haduye I'm not going to war over this. ntabwo njya mu ntambara umva perezida ibyo avuga Alvin, Alan I want the 7th Fleet to stand down, not turn around. Stand down. That doesn't hagarara make- wemye nuko mbishaka ndashaka abasore bacu bari muri Korea y'Amajyaruguru ko tugenda tukavugana na Korea y'Amajyaruguru Korea y'Amajyaruguru yari yashimusa abasore b'Abanyamerika Thank you, Mr. President. ndagushimiye nyakubahwa perezida you may be prepared to sit around here while they're torturing our boys I'm not nyakubahwa niwicara ugakomeza kureba abasore bacu barimo kubabaza muri Korea y'Amajyaruguru igihe simbyemera Being passive, ntabwo ndimo gushaka kuba mubi being patient, ndavuga ngo dutuze and prudent. kandi nanone dukore twitonze nyakubahwa abasore bacu barimo barapfa Korea y'Amajyaruguru yabashimuse that n'abasore shit umunani here borders on the criminal Then you've done your duty, General. ukoze inshingano za generali hanyuma kandi Now I'll do mine. I expect your resignation on my desk. niba wumva ko utagendera ku byo ngutegetse ndifuza kwegura kwawe ku ntebe yanjye mu gitondo ku meza yanjye president That's all, gentlemen. nuko bigenze basore namwe bagabo hanyuma gentlemen nako bagabo banyakubahwa mwihangane inama nuko irangiye bari bakoze akanama kwa Mr. President White House
kuko bakoze inama muri White House wa mukobwa yari yarayirukankanywe nako yirukankanywe ku manywa twe twabibonye utabibonye biramureba kobwa arirukanka kubera ibizibiti yibye arabajyanira iki gikominari kinacyo bajora kukirukankana shaho gifatanyije n'uriya mukobwa ngo arashaka gushyira ukuri ahagaragara yewe mba amagambo hano ko yirukanse ku manywa ntaratuza meze uti ko usa n'ufite impumbu yandiko yakoye kwa Kora Town wa mukobwa wapfuye. This is called a tape from my answer machine. That's right. Well, how'd you get it? Akani ka cassette kavuye muri answering machine ya Kora Town. Telefoni kwa kundi yamagara reponde. I stole it. Ndakibye. Niko nakabonye ntiwirirwa umbaza byinshi. What you need. Your appointment book. Nta nubwo arako gusa ahubwo nabonye n'agatabo ka Kora Town. Meeting in their schedule for tomorrow in New York. Yari afite inama yagombaga kujya mejo muri New York. Avuye hano muri Washington. Ni imijyi ibiri gusa Washington ni umurwa mukuru uturamo n'abayobozi bakomeye. Tell all. His agency sold 5 of the top 10 scandal memoirs of all time. That's his motive. Kanagatangaza. I'll be damned. Jack, Kyle, and Carla. Oval Office threesome. Jack, Kyle. And burn the whole family. Na Carla. Ni ukuvuga ngo umuryango wa perezida wose uri mu byago. Nibaramuka basanga ko umuhungu wa perezida ari we wishe umukobwa. We can place him at the scene of the crime, and we know that he had a history of violence against women. That's it. Kabara agatangaza kangaka. Oh, he's mine. Ntabwo biri bworohe. You just don't get it, do you? Ngiye kubamerera n'aba bantu. Ntabwo byumva wa mugabo wabayute. These people can make us disappear. Aba bantu urimo kuvuga ngo ugiye kugendaho batumubura. These people can make us disappear. Batumubura nanjye nkabura. Iki ntabwo kibyumva. Kiragira umukobwa ari mu mikino. Kipu kina nayo urayizi sha. Ukipu uko ari yakomena ukajya kukinisha na ukayikinisha na Arsenal sha. Genda turaza guhamagarana. These people can make us disappear. Ikipe umusore akina nayo ntayisi ngo bari abantu batumabura. Barakwereka umusore nawe nta kindi yakoze. Nyuma yo kuvumbura ko Kora Town yaraziranye n'umuhungu wa perezida. Umuhungu wa perezida ngo yari yaje mu nama bamwohereza kandiko. Umuhungu wa perezida. Kamuhereze. Children of the victim. Please, Mr. Peterson, please. What is it? The porch light's on, but nobody's home. Is that it? Umusore umuhungu wa perezida ngo bari hakurya bari mu nama mahugurwa. Hari akandiko kamugezeho arangije arasoma neza. May direct that the amount of the Asomye hasi ngo you killed her. Ngo waramwishe umukobwa ndashaka kuvugana nawe turi twenyine. Muri Median Park. Abanyamakuru bamenye ko umuhungu wa perezida nishe umuntu byagenda bite basi. President's son. Umuhungu wa perezida bamwohereje akandiko. Clothing of defendant was technically. What is it, Mr. Neal? Niriki Neal? Ugiye gutereta? Abandi baraseka bamuziho gutereta. Umuhungu wa perezida yafashe imodoka ye uko bakamwandikiye ngo ngwino duhure tuganire ko ari we wishe umukobwa. Fashe imodoka kumbe buri uko agiye abari kumwe n'abashinzwe kumurinda. Birageze ahaparika abamurindaga aba mu modoka y'inyuma. Yewe ndaje yabasize ku muryango. Afite ikindi gikobwa tereta hano. Yewe data we nanimbize kuri buze we. Yewe we. Darashe umutekano w'umwana wa perezida ngabari yahanze igikobwa kirabanopesha. Baginga sha. Banyabaginga sana. Aginga sana. Tumutegereza. Ugiye umusore yaciye igikari. Hari umwandike ngo wishe umukobwa ari mu nyubako yiwanyu. Kandi abanyamakuru turamutse tubivuze byaba bibi. Yaciye igikari maze afata imodoka y'inyuma abashinzwe kumurinda arabacika. Agiye kwihurira n'umuntu wamuhamagaye amubwira ngo wishe umukobwa. Turore agiraho umusore yamuhamagaye wamubwiye ko bagomba guhura. Abantu barakiza iki gisore niyo mpamvu kihisha mu maso. Mbese ni nka yanga nageze Nyakariro. Sanga abantu bose banze nkihisha. Simvuka Nyakariro barakubeshya. Chiraho. Ba nawe mabakoze. Jesus Christ, man, you are a son of a bitch. You know, I'm gonna have your goddamn dad. You know that? Uzuko nakwirukanisha ku kazi. Shooter, if you had this, huh? Kuki utandashe singaye? You know who I am? Uzwandi we. Uzurimo gusa. Simbyita wa muswa wishe umuntu. Hindukira ngo sake neza. Wa muswa uziko nakwirukanisha no mu gihugu wa muswa hindukira ngo ushake neza. Fell right for the bait. Wishe umuntu. Only a guilty man would do that. Or a man who wants to know who's trying to frame him. You were with her that night. You had sex with her and then you offed her. Wari uri kumwe n'uriya mukobwa iryo joro. Nuko muragenda urangije uramwica. You think it was an accident that she was murdered an hour after I slept with her?
urakeka yari accident umukobwa kwicwa nyuma y'isaha ndangije kuba nahura n'uwo mukobwa iryo joro? Knew I'd be there with her that night. Yeah, maybe somebody with a motive as good as yours. Wari ufite intekerezo nk'izawe yagize ishyari maze arasara mwica. Uri umuswa. Father have sex with Carla Town. Eso nawe yajyaga guhura n'uriya Carla Town umukobwa wishe. Kumbe umukobwa yahuraga n'uyo none kiramubaza ngo nase yahuraga nawe. I don't know my father's sexual resume. Sinzi amateka ya data n'uburyo ajya gukora ibyo akora. Knew that she was leaving town though. Yeah, I read umukobwa urabizi ko yaragiye kuva mu mujyi undati cyane. 2 nights in New York, a connecting ticket. Yendaga kujya muri New York afite n'amatike amujyana. Ndabizi. None. Carla Town didn't have a driver's license. Carla Town ina permis yari afite. Ndamufasha. You think I killed Carla? Urakeka nijye wishe Carla? Yego. Think you could prosecute me? Urashaka kunshinja mu rukiko? Your arms don't reach that high, detective. Cyara musherereje mva amagambo hano. Shaka kunshinja? Your arms don't reach that high, detective. Your arms don't reach that high, detective. Amaboko yawe ntabwo ashobora kuzamuka ngo agere ku rwego ndiho mister. Barakubeshye. Genda ushinje urebeze. Urirukanwa mu gihugu wa muginga we. I go every night thinking about a woman with 8 stab wounds. Ntabwo ndi umuswa wo kwica umuntu twari turi kumwe. You try that as a sleeping pill. Gerageza ubitekerezeho abantu ahubwo bahari impamvu babikoze bakaba barimo kungambanira bashaka kuvuga ko ari je wamwishe. Amusubiza kabucurake. Kariya na gatoya kavutse nyuma y'izindi hari nibindi bikuru rwose usanga ari cya karabure duze kingana nk'aka kazu. Kariya na akana bakita kabucura niko gatonya kabamo. Musore yari hakanye uyu mupolisi maze abitekerezaho. Uyu mwana ko ashobora kubarengana nawe. Ahubwo hari abantu ba flames babyita flame. Ufata ibicyaha maze ukagirika ku wundi uyu mwana ntabwo ari we wishe umuntu. Murder of Carla Town remains unsolved. Ikibazo cya Carla Town kitari cyakemuka. Detectives turned to Kyle Neal, and the president's approval ratings continue to plummet. Biravugwa neza ko abantu batangiye guhwihwiswa ko ibyanze bikunze ari abantu bakomeye ko umukobwa ntabwo baragaragaza ninde bamwishe. Hanyuma ikirego kikaba kiri mu maboko ya polisi. Perezida ubwo ari mu nama bakaba bibaza n'ukuntu Korea y'Amajyaruguru igihugu kizayinjirira. Amerika iracyafite ikibazo na Korea y'Amajyaruguru kumbe umukobwa mwibuke nawe ashinzwe umutekano Williams ukomeye cyane mu gihugu. Jack Neal is unable to protect the... Yigeze arinda uriya mwana wa perezida avuye kumurinda ubu yarasigaye arinda nyina nuko nawe bamwirukankanye kubera ibimenyetso yiyemaza kurayo. Mukobwa yarebye kuri televiziyo abona perezida ngo uyu munsi yagize ubutembere ari mfite imbwa. Yajyanye n'imbwa ye mukobwa yita atekereza perezida nta najya ngo asigiriye imbwa ye kandi umunsi wa mukobwa mwibuke film itangira umukobwa arimo kwinjira mu nzu akabona ikibwa kikamukanga. Ikibazo cyaravutse umukobwa vayo yikanzemo. Coffee? Gakawa. Umukobwa yaje kwifatira agakawa kwa Myasiro. Kumbuka umukobwa agiye gufata agakawa yari yahamagaye mu karagi. Guhamagara mu karagi uko umukobwa yari yahamagaye mu karagi bagiye gufata ko kunywa ngo basuke y'agakawa mu kanwa nako munda. Hari abari barimo guperereza hafi aho ngaho bayinocura bashyiraho ibifata bikurura amajwi abantu bose bari muri restaurant nabyo barabifite. Bagabo bari hano bafite ikoranabuhanga. Kobwa ategereje mu karagi mu minota mike umusore nawe arahagera. Samantha. What is this? They were there. Bari bahari. Bandi. President and the First Lady. President na First Lady, President na Madamu. Our dad, Camp David, when Carla was murdered, they were in the White House. Bari muri White House, bari mu nyubako President nawe yari. Shot their golden retriever. Ibyo mbwira nibyo. Don't go anywhere without that dog. Uribuka ko nakubwiye ngo ntabwo bari mu rugendo ariko ndibuka ko bari imbwa yabo yari ihari kandi nta President ajya wasigiriye yambwiye ajye mu rugendo. Bullshit. Ibintu byose baratweshye. After the body was discovered. Yego rwose bari bahari umurambo twarabonye muri iryo joro kumbe abandi barimo guperereza kuri kiriya gikobwa n'umusore uko bagenda kumbe nabo babariho baraperereza bakabapererezaho arongera arebayo baginga sana barari baginga sana bafite n'ikiburi sinindi mizaji komando Because then they would be considered suspects just like everybody else. Nukuvuga ngo buri wese tugiye gutangira kumushinja muri iri nyubako nka buri wese wari wese. Nukuvuga ngo muri iyi nyubako ubwicanyi bwarabaye harabo bashaka guhishira abandi bakabagaragaza babishira. Nkuriya mugabo twafunze arengana. He has a mistress about to drop a tell-all. That's more than enough. Wounds are from the left. President Neal is right-handed. Kubana baratubeshye ko perezida tarahari nukuvuga ngo hari ikibazo gihari. Ikibazo kandi gikomeye gifata ku bantu bakomeye uriya mukobwa yishwe nande. Back in the golf club we just left.
Yeah, she's still there now. yego umukobwa ndacyamubona mbwira mukoreho cyangwa buretse igihe nikigera nibwo biri bukorwe kumba umukobwa bari bamubonye turabagabo bavuga ngo umukobwa aracyahari tugende tumukoreho cyangwa umukobwa yarangije kuvugana na Mukarage arangije arataha ntabwo bamubonye kare ko yarahari Mukarage naye nguyu baratahana. Thanks, Regis. I appreciate it. I can take care of myself. I want you to lay low until I get... ibintu birimo biragenda bizamuka umukobwa gucunga neza umusore amubwira ngo utuze gusa hanze batewe. Secret Service abashinzwe umutekano wa perezida baduteye. Back door. Ngwino duca mu rugi rw'inyuma we umukobwa arahazi niwe bahita baca inyuma yewe data we kandi bari abagabo shaka baje dore ngabo dore ko bambaye n'utuntu mu matwi tumeze nk'utwa plastique. Rugi rw'inyuma aginga sana bafite ikiburi shati bakurikira umukobwa bayingutse inyuma n'abariya abandi barababona bacakura n'umupolisi mwibwe umukobwa rero umusirikare yakoranaga n'abangaba mu minsi mike cyane baramwirukanganya kajugujugu nayo bayibashetaho baboherereza n'akajugujugu nibakurikire katurare. Secret Service guys on duty cyo umutekano mu nyubako ikomeye mu kazi uyu munsi akazi bafite n'uyu mupolisi n'uyu mudamu urugambo bafite rwinshi bagomba kugabanya urugambo katurore. Afite urunwa bo gatsindwa ruriya runwa rwabo reka turuce baraka umwe mu bari batwaye akamodoka kari kabakurikiye parikingi yabaye mbaya sana dore uko paritse ukomeze we kobwa bazakona kwisha kumbe sura afite imbunda kobwa nawe ayivanayo. He's clear. Target masasa biri gusa imodoka arayatsa umukobwa ari hano. Ndege umuriro wari ugafashe dusubiye inyuma katisha ndege bana katisha ndege pindu. Target sasuri rimwe n'irya kabiri umukobwa arapima. Ndege yabamurikaga na yarayiha icaho mwibuke nene umusirikare. The target nagusha bajyana na cya Mukarage cyo binjira ishyamba. Tujye kwibera inyashyamba mani tujye kwibera inyashyamba. Bwarakeye. Banyamakuru barongera baranjama wa musore kumanywa baraza kubareba nijoro kumanywa hari abaturage nta wabakoraho nabo umutekano barafatira mu baturage bari ngo barenda kubafata nta numwe ubizi ngo kandi bakabikora neza bitonze aba nabo saho babaye yewe tubwire kuri umupolisi perezida byagenze bite yageze kwa afande n'abafande atangira kumutonganya. Come in. Njira. Call for you, Detective Regis. Detective baragushaka kuri telefone Regis. The White House. Ni White House ni kwa perezida baguhamagaye. Believe for you. Ubu none nanje kukwizera kwa perezida batangiye kuguhamagara bafite ibibazo atarimo no kubwira afande we. Last night had nothing to do with... Bamuhamagaye kwa perezida nta wundi wegiye muri sport nawe ni wa musaza ushinzwe nanone kugira perezida inama ku by'umutekano w'igihugu nawe ararindwa dore bisore nyuma ye dore ngibiriya biri muri tize. Musaza yari yagiye muri jogging uko yirukanga uyu umupolisi suspect. Mwana wa perezida niwe nyeye kubuwa mbere. Look, it's my duty to question You're not questioning the ni president. inshingano zanjye kwazo wari we wese ntabwo wabaza perezida w'igihugu we. Not a person. An institution will be protected at all costs. How do you think we got them out of there that night? Ibiro bya perezida birarindwa uko byagenda cost at all cost. North Koreans. They'd eat us alive. We'd never get our boys back. Abasore bacu bari mu ntambara turifuza kuba twajya kubazana niyo mpamvu ubona ikibazo cy'umuntu wapfiriye kwa perezida tutacyitayeho cyane. Nyakubahwa ariko gihe nshinzwe umutekano w'igihugu mindani ntabwo nshinzwe uhanze ni umupolisi. Oya niba uri umupolisi ugenda ubaza abandi sha. 3 decades. I'm godfather to his son. Hashize igihe kirekire. Ziranye n'uriya musaza nubwo bana ndi umujyanama we ku by'umutekano w'igihugu. Nobody can pinpoint the actual time of death, and he can't prove his whereabouts for an hour. There are 27 cameras covering the hallways of the working White House. Hari za kamera 27 zafataga muri White House yose. Captured her walking down. Ubwo habuze kamera nimwe ishobora kuba yafata wisho mudamu uwo mukobwa nako. Are you trying to tell me? Urambwira ngo hari kamera hari cassette batamaye kuzafashwa na kamera. Out of my reach. Nayigira wona. Republican or Democrat? Uri umukino mu Republican uri mu Democrat nta mashyaka yo muri Amerika nabiri gusabagira. Ndi umunyamerika je nibyo nzi. Ibyo by'amashyaka no bimbwira. Bullshit, pal. Numupolisi. Well, this is not about those 13 minutes. About a dead woman in the White House. Ntabwo ari by'abari abasirikare bafatiwe muri Korea y'Amajyaruguru ngubaza ndakubwira ni ikibazo cy'umudamu wapfiriye muri White House. Said you could measure a man's longevity by the first thing he turns to in the morning paper.
Well, I'm an obituary man. Biruta nuko wakwitonda kuko hari ibintu ushobora kuvuga mu gitondo cyaka rugasanga nibyo byabanje mu binyamakuru. Reka nikomereze siporo mwana muto. Ndagiye. Uzajya muri siporo dori ibisori byari mu biti we biba byihishe mu biti. Bamanuka nk'inyoni. Saraconze neza kombe niwe mu rugo arahatinye uzi ko abari mu nzu ku manywa akaba afite ubwoba cyatoraguye udupapuro hanze kirangije gutoragura udupapuro wamuzaniye ibinyamakuru atazi. Ibinyamakuru bamuzaniye kumbi indani mu binyamakuru hari amafoto arimo. Yegeranije amafoto nawe mukobwa wakorana Nina. Nta muntu n'umwe muri White House murakanye. Like this, I'm gonna bottle their last breath. Amafoto ya nyuma ya Cola Town wataza ya mafoto ya nyuma turaza kubonana. Change a damn thing about Lucchese. Nindo agiye gutanga amazimwe Lucchese ko afunze ibindi mushaka niki. Lucchese mwibuke neza no wakoropagamo hano bavuga ko ari wishe Cola Town ko meraga ari we. Sura rongera jya mu birego nanone yiga kuri Cola Town ibyanze bikunze umwicanya arajya kumutsatira buri uko ajya kumugiraho bakamwirukankana mbiri. Okay. Sawa. You're Cola Town. You're about to sell this story for a shitload of money. You're gonna move to paradise. You buy a one-way ticket never to return, right? Uri Cola Town ibyibuze ugashaka gutanga amazimwe. For Carla Town, confirming Monday between 8 and 12 to install the trash compactor you bought yesterday. Watanga amazimwe bakagwa amafaranga cyangwa ngo ushaka gutanga amakuru ashobora no kwifuza kuba yatanga yahabwa amafaranga. She forgot. Yibagiwe abantu bari inyuma yo kuba Cola Town ibyo bitavugwa. By'amafaranga byibagirwa. Uyashakaga none amakuru agashaka no gutanga amafaranga. Ari ku kazi. Nijoro baramwirukanga nako manywa akajya mu baturage. Nta wapfa kumukoraho. Nimwe mu byavumbuwe muri cyo gitabo cya Cola Town. Yarongera birikusanya. N'icyo urimo se kandi. Niyo mapuro Cola Town yagiye yandika. Ubu papuro yanditse ku munsi umwe uburyo azajyaho muri New York. Uburyo azajya muri New York gucunga neza hano. Hase izi nzandiko. On the 23rd. Birasa nawo bidahura, umukono ntabwo uhura. Babijyanye muri scanner barascaninga barangije barazuminga barebe do. Urarebe yirakuni zamuka. Yira ntabwo ihura n'ingiyi. Umukobwa ntabwo yagomba kuva mu gihugu abwo baramubeshyeye. Uwabyanditse nundi. It's a deliberate stroke. Urarebe yira ifite ikintu kimeze nk'umugongo buri ukuriye yandikaga umugongo. Urebe na ba do. Nta rugongo rwa kaduga rubonaho. Kuri yira. Randin never was an appointment. Kana gatangaza. Going anywhere. Cola Town now niendaga kuki. Cola Town wasn't going anywhere. Now yaragiye. Generali mu nyubako yo kwa president. Turabashe umutekano kwa president. Kombe wa musaza gatwe kabi nawe yarongeye asubira mu makasete ya masaha wa mukobwa yapfiriyeho. Cola Town ni saa 8 z'ijoro. Ntago ari saa 8. Saa 3. Saa 2 muzarongera mu makasete. Cola Town yari ameze nk'utashye hanyuma araza muzee aribona nawe arimo kumusuhuza Cola Town batandukana. Kamera icyo gihe yarafataga muzee arabibona neza. Umusaza niwe ushize umutekano w'inyubako menye nawe by'urupfu rwa Cola Town arimo kurwibazaho nubwo yavuze ngo amabanga gumahanitse ariko atangiye kubyibazaho cyane. Pare kasete yabonye arangije ay kubita umufuka. Uzi ko entered at 12:09. Spikes. 12:14. Yes. Hey, aje mukanya. Yego. Surveillance tapes. Wajyanye na za kasete za surveillance, kasete zikorwa nazo zifatwa na za kamera mo hano. Kombe dore wa mujyanama wa president ku by'umutekano w'igihugu. Niba hamagaraga babwira Spikes wa musaza byajyanye. Ati musaza yahise hamagara. Spikes. Yes sir. Yego nyakubaho. I want to talk to Detective Regis, DC Homicide. Spikes agiye kubwira wa mupolisi iby'umutekano wo muri inyubako ko ari za kasete ajyanye. He's going to want to question Nick Spikings. Get me Spikings' address in Alexandria. Mukurikiye Spikes iwe mu rugo muri Alexandria byanze bikunze ni wagiye agiye mu mujyi wa Alexandria ni warara. Mugende ajye guhura n'uriya mupolisi muwe muri yo hanyuma mushaka uburyo uriya musaza atatange zo za kasete kumba umusaza afite kasete zigaragaza umwicanyi. Ninde wishe umuntu? Umujyanama wa president ubwo yaravuze ngo bakurikire uyu musaza bamukurikire atagira ibintu. Kumbo uyu nawe Spikes yari yamuhamagaye ntabwo uyu musore yagiye wenyine ahubwo yajyanye na wa mukobwa Nina.
uvuga iki? Carla Town wasn't killed to protect the administration. Carla Town ntabwo yishwe ngo yishwe n'undi muntu wari we wese. She was murdered to destroy it. Yarishwe ndetse ararimburwa, ntabwo yagombaga kuzinduka umukobwa agenda. Nibyo banditse n'uwabyanditse n'undi mukono yakoresheje. Uravuga ibiki? I'm saying that somebody dumped the dead body in the White House so that hari uwavuga wishe uriya mukobwa and dumped the dead body in the White House. Bahishe umukobwa barangije bafata umurambo we bajugunya mu nyubako ikomeye cyane ya perezida, kugira ngo noneho umukobwa urupfu rwe bazavuge ko perezida urugo rwe ari rwo rwiciwemo umuntu. Izina rya perezida rigende ryangirike. Wishe niwe ntaramenya. Spike yarampamagaye ngo nzanyereke kaseti iri mu mwicanyi. Reka nyende mu mwicanyi. Yijira kwa Spikes. Mwibuke Spikes ni umwe kuri abo umutekano bose bo mu bashinzwe umutekano mu nyubako yo kwa perezida. Umusaza aramuhamagaye, umusore ngo aze wenyine, umusore dore nawe yinjira wenyine, muzehe nguyu n'imbunda ye. Wajisha. Vuga kiyobozi. Kumva uko bavuga ibyo baganira byose, umukobwa ari hakuno afite agakoresho karumva. Narinzanye za kasete mbikwerekesha nanjye natunguwesha. Muzakoza kumbunda iki nacyo kirayegeye. Arambika bunyibunyi hasi, kwizerana nta bihari. Nacyo kirambika kitonze kicara hafi. Kicara hafi. Yewe. Kibanza kureba hirya no hino. Jamze nta muntu wizera yundi. Musore muto. All day in one place. Watching a dumpster in the pouring rain. Nari ahantu hamwe umunsi umwe ndimo kubona umwanda wose ujya mbere, ariko umunsi wica umukobwa sinari mpari. To a hotel where the president is going to be staying the following day. Nari nunguwe maze kubona ko perezida nawe ibintu byabaye atarabizi n'icyabiteye, nabwo nari nkizi. Nza gukeka nyuma nshize umutekano we. Muzehe akafata ko kunywa job in the world. Asukaye. Niyo si dutuyemo. Gifite ubwo gifite ijisho cya kirareba. Get rid of the wire. I know who's listening anyway. Nta muntu urimo kumva musore, ni bandi barimo kutwumva ibyo tuvuga. Kumbe musaza yari yabiketse. Avana yakabiki. Musore yaramaze kwizera umusaza, ijwi ararikupa. Hanze ko menina yabyumvaga. Ararambika. Asikagare we. Batumye ntumva. Bumviraga mu kabiki. Kobwa asigaye mu modoka. Muzagiye gukora kirikaga, kumva agiye kwifatira kasete ikikanze. Kasete. You haven't read me right at all. Waranyibesheho cyane. Hagurutse kujya kumwereka muri kasete ibijya mbere. Iya mbere shiramo. I see my life. Ubuzima bwanjye. Ngiye kubona. With a clarity. Nukuri. Incapable of grace. Baya! Witiricana abarasanyi. Shooters abarashi. Muzehe bamupimye umutima bite target. Ho! Moto! Kose barakarasa umupolisi agira mikika ngo ndapfuye. Ho! Baya! Kona genda yusasu dukena bizi kumbe wa mukobwa nawe arinjiye mu kazi. Kiraka nari maze iminsi nanakomanga. Baje gukomanga nawe. Ho! Numusirikare kazi. Nikufasha wa mupolisi kumba barasanyi. Jari! Donc kibambasi basitade. Jya ufata imbunda kagabo. Gumi kapi myaye ndapfuye. Kagabo kariyana. Jugunya kagabo hasi. Perereza. Mutwe. Karanga. Karanga. Bicanyi buri hano. Mu nyubako. Munda nebyiri mfatihera. Ya mbere. Bemye cheka unariri ndapfuye. Kikandi cyo kirayujuje ndaje sha. Baya kwirinde kumeza. Baya yara. Yewe data we nari mpfuye we. Kobwa. Target yaragere mwidiri ndapfuye abantu rusabiri babaswa. Oh. Kobwa turuka hanze. Barapimanye kumbe nikewe wa Moscow utanyohereje. Kigabo ngicyo mwidiri cyaratangiye. Kirirukanga shawo ngicyo. Kafite amaguru. Kava mingwe nkavaringe. Kava no kurindira umuntu maze akajya gukora ibyo akora. Kava. Kasete nazo bajyanye Imana ishimwe wa musaza warapfuye.
bamupimye shaho tepe yarazifashe yangije avayo nizigaragaza ukuri. Thought you were a sharpshooter. Ntabakurashe twirukange tuve hano gatsindwa. Want our boys back. Basore ni bagaruke. We got 5 minutes, Al. I'm afraid it's going to take longer than that. Perezida sasa yaratunguwe. Muze murebe hano kuntu hari umukino udasanzwe. President akiraho dore umujyanama we mu by'umutekano w'igihugu. Nyakubahwa Perezida uraza kunyihanganira nkuzaniye amakuru. It's bad news, Mr. President. Na amakuru mabi, it's bad news, Mr. President. Nkuzaniye amakuru mabi nyakubahwa Perezida. Kosekanda yana ya. Alvin. Jaka na yai. He's dead. What? Spikes yapfuye. He had evidence that Kyle killed Carla Town. Yari afite ibimenyetso bigaragaza umuhungu wawe Kyle ko yiriwe wishe Carla Town. Tekeza umwana wa Perezida hanze abaturage bakumva ko ari wishe umuntu. Wiki. Do, reba nibindi byandiko bigaragaza da. They found a condom with Kyle's semen and the woman's fingerprints. Babonye condom utazizi biramureba. Kapote. Ngo kandi zo kapote nta kindi cyari matari Kyle umuhungu wawe niwe basanzemo musa. They found the murder weapon. Babonye na murder weapon icyuma cyishe umukobwa. Cyuma gito cyane yakimucometse mu irugu. And a surveillance tape putting Kyle and the woman together just minutes. Na kasete zagaragaza ko umuhungu wawe Kyle ari kumwe n'uwo mukobwa atari yapanya kuba Perezida. Inkangane banyakubaho. Another explanation. Hari ubundi busobanuro nkeneye. Oya nta bundi nyakubaho. And Spikings was just about to cut himself a deal to leak it. Spike yarafite za kasete agiye gusohora amazimwe ngo yaba polisi. Uzi icyo twamukoreye? Spike muri aka kanya ubu amateka. Spike ntashobora. He wouldn't do that to me. Ntabwo ashobora kumemukira. Nyakuba nanjye byantunguye. Yarabikiriye n'abanyamakuru. Not the first thing in your life you've been naive about, is it, Jack? Wazo umwizera kuva kera siko meze muze. Jack. Well, you're safe now. None uravuga iki? So's Kyle. Ubu none uradore nagutabaye ntabaye n'umuhungu wawe. Now you are saved, so is Kyle. Wowe nyakuba Jack n'umuhungu wawe Kyle muratabawe. Kyle. Neil namuze Jack Neil yarahagurutse Mr. President. Yibaza ko n'umwana wari umwicanyi. Byagenze bite? Imana nyagasani. Was murdered. Spike nawe yishwe. Umusaza yatangiye kubyibazaho. Kumbe bamwe mu bafite za kasete nta kindi bakoze barirukanse uko bagahunze. Na za kasete bazizana hakuno muri The One hari ucuruza ibikoresho bya The One, magneto, televiziyo, kasete. Bakadugara bose babahaye akazi nabakayumba do ahita yinjiramo hakuno. Ni Kayumba mubyara wanye mvuga. Musore yateyemo gutya za kasete agitangira kureba. Mureba abantu bishe wa mwana umukobwa. Dore kana gatangaza. Mujyanama wa Perezida mu by'umutekano urimo kubwira Perezida ngo umwana wawe yishe umuntu. Ni winjiyemo muri ayo masaha umukobwa yapfiriyeho. Iyi bashyiramo n'indi kasete. Special on that model this week, folks. Forehead, 21. Iyo manyeto ni ya mbere ni zimwe za mbere na yanga ndizakoresha. Tubiri inyuma gatsindwa. Okay, muzirebe neza muraza kumbaza. Kumbe barimo kwipimira za kasete zabo. 16 he comes in. Arinjira arongera arasohoka. Wa mujyanama wa Perezida mu by'umutekano. Niba wica umukobwa barebye. Iyo manyeto rwose yo banayita super. Subira inyuma ariko. Okay, mukomeze muzipime mupime rwose manyeto zirakora. Chametizi kirimo gucururiza yanga. Cyakadugara. So. Tonza neza gutyo. Uwo umusirikare. Uwo mugabo ndamuzi. I know that guy. Uwo musore ndamuzi. Zoom. That's the guy that was at Spikings. Uwo niwe mugabo waje yita Spikings. Jordan Waxman. Bamwita John Waxman. Mukobwa aramuzi barakorana. Nawe ni wa Secret Service ashinzwe umutekano. Kandi umukobwa bavuze ko yakubiswe ingumi ngo y'ubumoso. Hajya gupfa ingumi yamwinjiyemo cyane kamuvisha n'amaraso. Bago bafite amangumi. Abitanye babiri bo bavumbuwe biravugwa neza ko batangiye gukekwa. Ariko bana simwebwe mwendaga gukura kasetera. Bati yo bakubise mu binyamakuru babeshyira ko ari bo bishe umuntu. Bas ubu ni intambara yo kugaragaza kasete hano. Sasa dore tugarutseho kwa Perezida. Uwishe umuntu ni urimo kubwira Perezida ngo umwana wawe yishe umuntu.
There won't be anything anyone can prove. nta kimenyetso icyo ari cyo cyose umuntu wari wese yagaragaza kindi nyakubahwa perezida. All the evidence will be destroyed. Ibimenyetso byose biraza kurimburwa. Wumve ngo ibimenyetso byose birarimburwa, ariko se inyungu ni iyihe? Yarashaka iki? Kandi niwe yishe umuntu. Perezida yaketse ko ari we koko umwana we. What do you want? Ushaka iki? Kanyamaje, what do you want? Ngo ibimenyetso byose biraza kurimburwa, nta makuru azigera dusohoka ngo atuvemo. Perezida ati, what do you want? What do you want? Urashaka iki? Kibuze kujya mu tubirimbure byose. Avana igipapuro. Your resignation. Kwegura kwawe, your resignation. Effective 10 p.m. Kandi bikaba effective 10 p.m. uyu munsi saa 10 top. Ho! I don't know why you look surprised, Jack. Sinzi impamvu utangaye Jack, umujyanama ukomeye cyane ni umweguje. Wanze kwegura ndajya mu banyamakuru mbere ku mwana wawe rwose. Tully wasn't half right when he called it criminal. Because we didn't go in with guns blazing, you think that would have saved our boys? Ndabizi impamvu murimo gukora ibikunye gusa Kairu kuba yarisha umuntu murashaka kujya mu mugende mutane no Korea ko nanze kuyitera Korea y'Amajyaruguru. Mr. President, nyakwa president, you have failed your office. Pity. Ibiro byawe warabinanije ntabwo ukora nka president. From the very beginning, and then finally, not having served your country in the military, you ntabwo wigeze ufasha igihugu cyawe mu buryo bwa gisirikare, twe nibyo dushaka. Of the time-honored code. Ntabwo uzi kodi y'igisirikare kuko ntabwo wigeze uba umusirikare bakuvanye mu gisivili umuyobozi w'igihugu gusa. Not having served your country in the military, you had never served your country in the military. Kuko utigeze ufasha igihugu cyawe mu gisirikare, niyo mpamvu wakoze ibintu bya gisivili koko wanga ko tujya ku rugamba. No idea of the time-honored code. Ntabwo uzi ikijyanye na time-honored code, kode ijyanye n'igihe iyo umusirikare ari mu rugamba. Of never leaving a man on the field of battle. Ntukigere usiga umusirikare ku butaka bw'urugamba. None wewe watereranya abana bari muri Korea y'Amajyaruguru, niyo mpamvu mweguje rwose. Ho! you should have brought those AWACS boys home. Wari kugarura abo basore 8 mu rugo ku neza cyangwa ku nabi, ko babanza kubaduha ku neza siyo twohereje special force bakajya gukomanga igikopo. Wounded or otherwise, you should have done it by force if necessary. Wari gukoresha ingufu Korea y'Amajyaruguru yaza kumva iyo biba ngombwa kuki wanze ko abana bacu bajya gukomanga. Urumva komanda ibyo ugomba uyu musivile disi mama shengewe yanze intambara none baramweguje. Any president who serves up his country as appetizers for the enemy isn't fit for this office. Umuyobozi wese udashobora kuba yavana igihugu cye n'abasore bacu mu ntambara aba ari ikibazo ku gihugu cy'ubwe. Neza agomba kujya kwegura kandi choice is yours. Uguhitamo ni ukwawe. You can resign. Wegure. Say it's due to your health and you can tour the best golf clubs in America. Ugende uhabwe uburinzi bushoboka muri Amerika, umwana wawe agende mu mashuri ashoboka yose, umurambo bigendereko. Choice is yours. The choice is yours. Uguhitamo ni ukwawe nyakubahwa. I mean, if any father can call that a choice. Igipapuro ngiki imbere yawe genda byita amahitamo. Why didn't you just kill Neil? Abafite ibimenyetso. Easier to kill the secretary than it is the president. Besides, alive and ruined is better. And what? Than dead and martyred. And now, this special bulletin. Sinzi impamvu bashobora kuba barishe uriya mukobwa barangiza bakabashyira umwana wa perezida, ariko agomba kuba ari impamvu kumba nabo bateraga inyuma imodoka yabo begera inyubako ya perezida. Sinzi ko bahura nawe. Bakiraho hari amakuru yawiwiswaga kuri radio wumve. Unidentified sources say the president will resign. Amakuru atazwi ntituzavumbutse baravuga ngo perezida uyu munsi araza rwose kwegura. Umva ku maradiyo. Nibyo bashatse kuva kare bamukangishije ku mwana we yishe umuntu. Niyo mpamvu nge nawe tugiye kwinjira muri White House inyubako ya perezida wumve iki kigo cy'igipolisi. Imana imbabarire nako ni umugabo mukuru. Biki? Are you insane? Are you insane? Umuntu kukubaza ngo are you insane niwo kubaza ngo are you mad cyangwa are you crazy wasaze cyangwa uri ufite igishorobwa mu mutwe. Ngo jyahe? How? Gute? How? Use the tunnels the same way they got out. Dukoresha impombo zisohora amazi kwa perezida nizinjiramo. You don't even know where they are. Yeah. Nta nubwo uzabarinzi bari ariko urahazi siko gitangiye kwasha umudamu. You're out of your mind. Wasaze? Why? Because I'm about to help a government that's kicking me out on the streets. Kubera ko ngiye gufasha igihugu kugira ngo perezida wacyo rwose abantu batazamubona arimo kugenda ku muhanda atakiri perezida. You got no argument there. Yanze bikunze ndajyayo. Bagiye kujya muri White House. Niyo nyubako irindwa cyane kurusha izindi ku isi. Ndero ukuntu bari bujye. Atangira kumvisha umukobwa ko bagomba kujyayo. Bariyeri baziteye ahantu hose turapfuye we duciye kiradiyo.
Neil. Don't say my name. wivuga izina ryanjye bombe buri telefoni jya ku nshuti z'abawuturuka hose barazikurikiranira hafi navumbuye umwicanyi ni umuntu ukomeye cyane impamvu ashaka nayibonye inyubako za sitari wayigeraho haraba hari abashinzwe umutekano basanzwe roko polisi isanzwe babirindiye hakurya iriya ariko nanone winjiyemo indani usanga abandi bambaye amakaruvati abona bafite uko barinda ari abapolisi babiri ndababonye barinze ku nguni dore umwobo wa mbere nguriye utwinjizayo zaza bari abapolisi bari birindiye ku mwobo uriya byanze bikunze niwe utwinjiza muri White House ni ugucamo hasi yose ya kaburimbo harimo za kavu ugendamo mpaka ukagerayo kugera mpaka kuri White House nibwo ugera kuri ba Secret Service bamwe bashinzwe umutekano w'inyubako ariko hano barabukiri mu bashinzwe umutekano ngaba baramuka bamvumbuye giye baranyirukana ku kazi cyangwa mpfe ariko nta kindi ngiye gukora reka mbanze njishe bano bagabo mugire ibihe byiza rero mumanuka nituba tutari kumwe gendo bajijishe turamanuka ubwo nawe uraza kuza basi yizanye nkuvuye muri siporo tije ziranyishe yewe we muturage yewe bite byawe tize ziranyishe arabekera siporo zahehe kumbe hakuno polisi man on duty polisi mukazi sinzi uko bari bugere kuri perezida w'igihugu mukarage ngo nibyo ashaka yewe n'umukobwa yiyemeje kumufasha ngo babikore bajye kwerekanya kuba ko umwana warengana take it easy this evening, huh? Niba uri muri tize rwose abaturage turabakunda cyane turiho kugira ngo muri tize komeza urye tize turakurindira tize rya tize murakoze kandi tize kumbe yararya tize za hehe ko ari kumwe n'abandi Raka Manuka John aha Come on. Winakira vuba nawe. Umunyatizi nawe yinjira. Umunyasiporo we. Ashobora kohereza urusasu izo kuntu wakwirukanyira muri biriya bipantaro bararana. Akubitaho icyugi. Ashobora kugera imbere ugasanga kuri iki cyugi badadiye akagufuri, imbere ugasanga bakubaniye, wagenda ute. We're into the mall. At Pennsylvania Avenue. Which way? It's not far. Inzira ni hakuno nta nubwo ari kure. Tangiye kugerayo. Oh Christ. Now what? Kristo Yesu none iki? End of the line. This is the old emergency water system. Zirishobora kubagerezayo ni imwe gusa umukobwa yaraberetse gusa nanone harafunze. Kumbuka bamanutsemo hasi. Rwarugabo babonye mu mafoto. Wishe Spikes. You make a short statement saluting Jack Neal for his service to his. Wowe tegure Jack Neal agiye kwegura nta kindi wowe uraza kuvuga iby'abasore bacu hanyuma ikiri bukore cya mbere no gusinya ko tujya mu ntambara. Vice President agiye guhita kaba. Nta bintu byinshi kandi hanyuma mumureka atambuke. Bari barimo kuma amafreshera ashoboka. Gentlemen, at 2400 hours, President Dillon will sign off on Banya kuba amasaha make cyane ari imbere. raid into North Korea. Perezida Dillon araza kuba arimo gusinya urugamba tugomba gushoza kuri Korea y'Amajyaruguru. Perezida wundi bamwimitse kare harimo aravuga perezida ngo yabaye kare perezida. Barabarangije gusinya. Kumbe wa mu perezida atari yegura agomba kuba bamugezeho katurori. Gusa barimo kujya kumusatira ngo bamugereho. Tubonye inyuma yabo hari ikindi kigabo kinje aho binjiye. Kirwana sha uyu mupolisi cyara mukubise kiramucika iwe mu rugo. Gisubira no mu nzu ye mu rugo atinya kwinjira mu nzu yiwe mu rugo. None kirabakurikiye. Dore mama cenge igisivili cyane kimwe cya mbere cyo mu rwego rwa mbere. Nacyo bari kumwe kijya kimufasha umusore mu iperereza rye. What do you got? Bonye iki we? Army Corps engineers. These are the escape tunnels. Lincoln had these built in case the Confederates laid siege to the White House. Who says history isn't... Hano naho bateguye bashobora gucikira bibaye ngombwa ko inyubako ikomeye cyane bayitera. Amasaha ari 10. Amasaha make cyane kandi umuyobozi w'igihugu agomba kwegura. Yagiye kuri yatano icyugi agomba kukimena ikigufura kuraho. Sura ari hano. Go. Manuka. Mwana ko musana banjyane kuzimura.
uwa mbere abanza kumanukayo n'ubundi bavuye kare hejuru. Cyo nkundira gukora hana kajisha umuntu aradga mpaka uradga tu. Ko bamanuka rubakurikiye. Usara afite imbunda mu mugongo zimwe zireba kure kandi yazanye karabure waranasimbuka ntabwo amanuka cyenyege. Igisore kirarwana shaho. Kizana banza gukura ka pistol. Hejuru afite urundi mu mugongo ahetse abana bafite twa pistol. Muceceke. Numvise ikintu. Hari ikintu kuntu numvise ikintu kuntu. Wesley Snipes. Musore niko yitwa Mukaragi. Maya baru warashe. Silence, silencer. Maya ubar murashakari. Barora. Nasi byaraje ryinja muri mugenzi wabo. Go ahead, I'll be okay. Mukomeze ngenda za kumera okay. Chutarora niki we? Ba boss bari hejuru dora bapagasi hasi. Bapagasi barahanganye. Abakuru. Na. Dumaye. Gambo. Muga bafite ukuguru. Si ubwa mbere barwana. Kiramo kubita uruko bahuye. Sone nawe ni yarashe. Amavi. Mukobwa atinye ntambara y'abagabo yigumira ku ruhande. Kuri target yagiye kuri mukobwa. Target. Cyara mufasha kiniga wa mupolisi kiramuniga cyara muhesheje. Kobwa afata igipimo ntarapima neza. Target. Kobwa arapima shawo. Pimo. Shinzwe kurinda madamu perezida wabura bisa nano wa mujinga we imitwe nibiri yafatanya ariko reko umukobwa apima umutwe ashaka. Baya. Yewe, iye. Kobwa yabanje kutwerekera ku ndege. Kiriya ni igikorwa cya kabiri. Asama cyane Jack Nini amakuru amaze kutugeraho yenkorera cya kinyamakuru kitwa wazindutse. Hari imiseso ya kare akaba n'uwazindutse. Nababwira imvo n'imvano y'imvaho y'amakuru rwose aregura. Abanyamakuru batangiye guhihwisa. Kumbe hakunara barimo kwinjirayo. Barimo kwimukarage si yewe ngo ukizi nunuza ngo aragira ararugira. Aka. Perezida agiye kwegura yabanje gusezera ku madamu. Yangane ibibazo nibigwira abagabo. Imbere yakubisa agatwe hasi ivuza induru. Ibibazo bigwira abagabo. President agiye kwegura dore bamuherekeza umujyanama mu by'umutekano w'igihugu na warahari bamweretse inzira ngo warimo gusohoka mu nyubako ikomeye cyane White House. N'abanyamakuru yari yabahamagaye rwose nabo ni inyubako ikomeye cyane barabahamagara mukegera hafi. We're here. These are the motion sensors. Izi za motion sensors nubunuza bugaragaza ibijyanye n'ibitambuka ngo motion sensors ibyo bita sense nugutekeye gufotora cyangwa se gutekereza maze ukamenya ikibazo ko kibaye. Uramutse utambutse ugaca muri ruriya rumuri gatoye abashe umutekano imbere n'indani mu nyubako bahita batera hano. Hello. Tuza burasima. Buruka buzimye mara amasegonda 10. Iwe data kandi gutinda amasegonda 10 perezida agiye kurahira. Akivuga ati ndeguye nta kindi waba ukigaruye. Aba nibo bagarura bonyine katroli. We've come too far to turn back now. I'll hold them off as long as I can. Hangane. Cyangwa se ndebe ukuntu bateranye batera nawe wihishe ndihangana uko bishoboka. Musore nta kindi yakoze yagomba kuza akavugisha ubuduha agatanga bari abagabo kwinjira bari buce. Bakamucaho umukobwa akabereka ko bagomba kumwirukankana. Uriteguye? Koza muri za sensa itayurira hejuru ako kanya cyurira hejuru kamera. Nyubako ya perezida yatewe. Batewe over twatewe over. Sinzi umugingo uje ariko yaje over mumanuke mwese na za karabure over zishoboka kandi over. Bakomanda ko kale bahita manuka motion sensor zavuze bagonza bo mu gikoni baramanukamo hasi
White House umukobwa yiteguye kuba mwirukankana abo Mando Kwa arabacunze bagiye gufumba fungura bagiye kuza Nova uri bamuginga sana afite kiburi shari rukansa n'ibiburi aho bavuye mu karage niho yaciye yinjira aho bavuye ajyanye urugamo kobwa munaze umuginga sana afite kiburi sha nta nubwo abadirisha nindi mizaji komando mutazabivugira hanze bakabakwega we sore bihano kwinjira mu nyubako yo bakomeye cyane igezemo indani ho Arawura ati na Mr. President Katurori. Go! Number sector 12. Got it! Kurikira umuginga cabaci ari inyuma. Dore uko baca hasi mama cenge bagiye inyuma nanjye ndakomeza imbere. Yibaheriye abantu ngo nabaginga. Kobwa bambara mwirukanganye bamucakira aho yaragize. Jahasi wa muginga utaje bundi twara kwirukanganya uratinanije uyu munsi turagushyira mu kabati sha kandi abyeme wa muginga bagiye inyuma ndakomeza imbere bagufatire hano sha nimbe nakire gikobwa gifatemo cyavuga ngo nakoraga hano gusi yakwireguza iki nguwo mu bikoni by'abandi bashobora kugushinja sha uburozi utazi nuko baroga Hararoga umuginga sana roga n'ibinyoro bakudega n'ibintu uziko ibinyoro babirogaga kera we bitakirogo Rema amashenge byambara imyambaro y'abakobodotse koropi bo mu nyubako President agiye rwose kwegura ageze mu nzira arabanza ariyumvire koko ngende akoreka ngende Clear Sector 7 right now and report back to me always. Mu nyubako y'abandi injira muri esanseri Imana ishimwe namubonye atangira kuzamuka hejuru meya kizi neza aho kigiye kumbe zirabashinga umutekano bashaka duduyi wabinjiriye ntabwo bigeze barwana nacyo umunsi umwe ariko kumbe hako na warebye maze cyambaye cyayi bibote biri byuzuye ibyondo mwibuke cyavuye mu byondo inyubako ntawambara amabote ari ibyondo aduyiwe box nabikira mutak box amavi araka Jerry box nabikira yara mukaba yasomanya n'ingumi cyane ndapfuye ho yapimye zuzuye burize ko umuntu upfuye ugiye kumupima metero ziba zitaruhanyije ngo twatewe What agent captured? No, Jean. Get her up here. Tagikobwa mu kinzanire hano. Ikobwa bari bagicakiye. Umusore arasohoka kumbe ntabwo ari none ahasha hagarara wa muginga we sinona perezida agiye gucaho katubona ibyangombwa byawe kumbe ikibara kiwe ntabwo akora hano perezida bari bamwerekeje bose basanga bararwana n'umuntu bamurambitse perezida bashinzwe umutekano baramuryamira niwe wishe Spike uwo muswa niwe wishe Spike nyakubahwa perezida umuhungu wawe ararengana Sir, you can't be here. Yakuba nabwo akabaye uri hano. Ndi hano mwabicucu mwe mundekure mwabaginga mwe. Ndi hano ni mundekure bambwise ukuri mwo kahambirwa mwe. Mr. President. I am here. Seal the corner. I am still the president. Mundekure mwabaginga mwe. Perezida yegera wa muntu mubwiye ngo you're under arrest. Urafashwe wa mugabo. Sasa rero
ikigoryi kiri hasi nicyo gitangiye kuvuga ufashwe ngo ugiye gufungwa. Alvin Jordan, you're under arrest. George, urafashwe, you are under arrest. Urafashwe neza ku manywa. Murder of Carla Towns and Nicholas Spikings. Wishe umukobwa hanyuma urangije wica na Nicholas Spikings. Have the right to remain silent. Ufite uburenganzira bwo kugumucecetse. Thing you say can and will be held against you. Urajyanywe mu rukiko ndagufasha ndi umupolisi. Umva ufashe umuntu ye bamurambitse hasi. You have the right to an attorney. Ufite uburenganzira gushaka avoka. Utabushoboye leta izagushakira avoka. Wagitutuwe tangira gutukana. Perezida Riano we ntaramenya ikijya mbere. We ko arimo kugufunga shaka kandi ariwe bafunze. Bacecekamo. How did you get in here? Winjiye ute? I crawled. Nikuruye hasi ngo I crawled. The one who gave Spikings the evidence. Iki nicyo kigabo cyishe Spikings rwose ko yarakijyaniye n'ibimenyetso. Son, the evidence is you. Ikimenyetso ni wowe. Kuri kasete. The man you walked in to kill Carla Town. Winjiye mu nyubako wica Carla Town. Same man who put a bullet through Nicholas Spikings. Hanyuma urangije Nicholas Spikings azanye ukuri na uramwica. Stand him up. Mumuhagarike. President arategeka. Yakwa Look at the tape. Reba za kasete nyuma yanjye za tape ndazifite mu It's in mugongo. my back. Ziri mu mugongo. Muzinzanire sha. And Carla Town was killed to destroy you. Carla Town baramwishe kugira ngo bagushyire hasi. To force your resignation. Kugira ngo baguhatirize wegure. Then Jordan had Spikings shot because he saw the tape. John yishe Spikings kuko yabonye izi kasete Spikings agiye kuzima. Nakubaho. Mutamuzaniye izisobanuye za Yanga muzanize ukuri. Ziri imenyetso. Buriya Yanga yaranazisobanuye da. Perezida. Ntabwo ari ikifite ubwoba. Ego se. Mwanze mfata uhe. Arrest him. Mugifunga. Perezida. Got him. Ntabwo ari uwo. Him. Kiri. Barakabat. Barabakomanda. Perezida yaramwegereye. My God, Alvin. Mana nyagasani Elvin. You really had her killed, didn't you? I think President Umwana muto waramwishe n'umukobwa muto. Roosevelt said it best. Ndakeka perezida yadafashe umwanzuro dukora ibishoboka. If I must choose between righteousness and peace, Iyo bashatse kujya mu iyo nshatse kujya ngo menyekanisha ukuri cyangwa se amahoro. I choose righteousness. Njyewe mpitamo ukuri. She was 25 years old. Umukobwa wishe yari afite imyaka 25 wamwiciye iki? She was a child. Yari umwana she was Casualty of war. Yani casualty w'intambara. Intambara igiye kuba hari abapfu. Perezida. Yewe data perezida afite ye. Yari yatiza ya. Casualty of war. Iringumi. Bas. Mr. President. Nyakubahwa perezida. Tize wariye zingana iki? Monde kure shana. Nateruye ibyuma shanyira umusore nka Yanga sha monde kure. Monde kure. Thank you, son. Koze nyakubahwa. God bless. Umukobwa bari bagiye kurasa perezida aritangaje. Moto. Baramurashe iminota 0. Uraza kumera neza bakurashe mu rutugu. Bari bagiye kurasa perezida. Bodyguard aramwitangira. Somebody who can take the bullet for the president. Abafa kwemera bakaraswa mu kimbo cya president nabo bamurinda. Truth whatsoever to any of those rumors. Ayo yari amagambo. Perezida nta kwegura uyu munsi rwose yigeze ateganya. Bababesha abanyamakuru. Yeko babitubwiye bakatwiyamagarira ibyo birabareba mwihangane. Is dead. Ahubwo uwisha wa mukobwa muto yakora town yapfuye. Authorities attempting to arrest him. Ubwo bendaga kumufatasha umutekano. In that same gun battle. Muri yo ntambara imwe. National Security Advisor Alvin Jordan. Umujyanama wa perezida ku by'umutekano w'igihugu yapfiriye muri urwo rugamba benda kwambura umwe mu bagizi ba nabi ntwara amaze kuyifata. Yabe none se. Did the killer actually penetrate the White House? Ari se umwicanyi yigeze yinjira mu nyubako yo kwa perezida niho bapfiriye. Hashize imyaka myinshi cyane inyubako ikomeye cyane ya perezida wa Amerika itajinjirwamo n'umuntu. Ariko ibyo ntabwo nagira icyo mbe batangariza muraza guhura n'abandi bababwira amakuru y'imvaho. Umufatore umugongo shaho atubwiye amakuru y'imvaho. Tubwiye imvaho. Abanyamakuru ibyo bababwiye nibyo bagiye kwandika. Mugenzi ibyishimo bwari bwose abanyamakuru iyi ni imvaho rwose. Ubushe umutekano ngo wa mukobwa yaremeye yitangira Mr President. Kobwa muto. You saved my life. Wakije ubuzima bwanjye. You saved my life. Kobwa ari hano wakoze. Bodyguard mwiza. Bodyguard ni inshingano ze. Detective. Musore muto. How can I ever repay you? Ni gute nazakwishyura? Don't bother. Ko perezida se ko mfite amakuru tu. Buriya ni wampangira amakaporari. Ko yawe nanjye nibereho.
yagombaga mugenzi kugira icyo amupangira ariko nyakubahwa perezida dusazanyira n'agakawa badufotorane igihe rwose bizabimpara agaciro n'abafande bazatinya uze bagize ngo bafande banjye bari bicara naho nawe perezida ajyanye n'umupolisi bagenda baganira mugenzi agafilime kitwaga Murder at 1600 ubwicanyi mu nyubako ikomeye cyane y'igihugu cy'Amerika inyubako irindwa kurusha izindi mwakoze kuza murabeho yari yanga turabakunda cyane cyane nucikwe turacyana Fita matsiko iyaba amatsiko yicaga simba nyiriho banarapfuye kuko amatsiko